Uyu munsi nyuma y'imyaka 3 n'amezi 8 umusore warenganaga yafunguwe, ariko ntihahandi ntiyishimye nk'uko abandi bose bafunguwe bishima. Uyu musore yitwa Fiston. Intego afite zishobora gutuma none afungwa imyaka iruta yamaze avutse, ndavuga gukatirwa n'inkiko burundu nk'uko n'ubundi byari bimeze. Yari yarakatiwe burundu ariko yafunguwe. Yarakurikiranyweho icyaha cyo kwica umukunzi wa twita akoresheje uburozi, gusebanya akoresheje imbuga nkoranyambaga n'ibindi byaha bigendanye nabyo. Gusa ibyo byose nta na kimwe yakoze. Imbere ageze ahagaze yibaza uko aragera mu rugo iwe, ariko ibuka ukuntu umusore witwa David yavanze uburozi mu kirahure cye yifuza kumwica. Ku bw'amahirwe ye nubwo byari n'ibyago kuri we, ubwo burozi bukanyobwa n'undi muntu. Uwo muntu akaba yari umukunzi we wari umutwitiye umwana, yitwaga Gentille. Ariko ibuka ukuntu David yatitiye yabonye ko uburozi yari yateze Fiston bunyowe na Gentille, umwuka ugacumba mu matwi kubera umujinya n'uburakari. Ku ruhande rumwe wavuga ko bishimishije ko uyu musore hanaguha ibyaha byose yarakurikiranywe akagirwa umwere agafungurwa, ariko nanone wavuga uti yaba akomeje gufungwa byaba byiza bikaba burundu, kuko imyaka 3 hafi n'amaze muri gereza yapanze imigambi mibi myinshi ku buryo yashyize mu bikorwa yahungabanya igihugu cyose, none agafugirwa ibyo yakoze yihorera kubw'akarengane yahuye nako. Ikaze muri iyi nkuru y'umusore witwa Fiston wahuye n'ibibazo byo gufungwa arengana, agafungurwa nyuma y'imyaka igera kuri 4 yarapanze imigambi mibi yashoboraga gutuma afungwa burundu, kubera agahinda yafunganywe ntabone nuko ashyingura umukunzi we, ntabone umuntu wo kumwihanganisha nk'abandi bose bapfushije, ahubwo agacirwa imanza agakubitwa inkoni nyinshi ashinjwa kumwicira, kandi we yarateganyaga kumugira umugore vuba. Mbere y'uko afungwa, Fiston yari afite umukobwa bakundanaga. Uwo mukobwa yitwaga Gentille. Mbere y'uko Fiston afungwa bari bakundanye imyaka 3. Iyo hatabaho gufungwa, ubu imyaka ibaye 7 bakundana. Gentille yari umukobwa mwiza ku isura kandi abantu bamuvugaga ko afite imico myiza. Yambaraga neza akikwiza, agira ikinyabupfura, ari umukozi ukorana umwete kandi w'umuhanga mu kazi kose yabaga agezemo, ariko umukunzi we akamunengera ko yagiraga inshuti nyinshi z'abahungu. Nubwo yagiraga izo nshuti, kuri we yumvaga aribyo bimuhaye amahoro, nubwo rimwe na rimwe yabipfaga n'umukunzi we Fiston. Fiston nta kindi yatekerezaga uretse kumugira umugore yihuse kugira ngo atazamucika kuko yamukundaga bitavugwa. Ubwo bari mu kwezi kwa 3 k'umwaka, inshuti ya Gentille yamusabye kuzayambarira kuko ari ifite ubukwe mu kwezi gutaha. Muri iyo minsi yari isigaye, Gentille n'inshuti ye yitwaga Nicole ari nayo yari igiye gusezerana, bamaranaga igihe kinini baganira basezeranaho, cyane ko Gentille yari afite ubwoba bw'uko Nicole naramuka ashatse batazongera kuba inshuti kandi bakiri umukobwa. Habura iminsi mike ngo ubukwe bube, Gentille na Nicole bajyanye guhitamo imyenda bazabaherekeza bazambara, imyenda y'abageni n'ibindi. Uko niko no ku ruhande rw'abasore byari bimeze. Umukunzi wa Nicole witwaga Valence yari yajyanye n'inshuti ye guhitamo imyenda we n'abazamuherekeza bazambara. Ubwo kandi Nicole n'umukunzi wa Valence bari bateguye ko buri umwe agomba kuzana inshuti ye bagahura kuri uwo munsi, bakaganira mbere y'uko bakora ubukwe. Bagombaga guhura ari 4. Nicole birumvikana nta wundi yari guhitamo utari Gentille, cyane ko ari nawe wari inshuti ya kadasohoka kugereranyije n'abandi, kandi kuri uwo munsi niwe bari kumwe. Ku ruhande rwa Valence nawe yagombaga kuzana inshuti ye, uwo akaba yaritwaga David. Igihe cyo guhura cyarageze, Gentille na Nicole baturuka hirya, Valence na David nabo baturuka hino. David agikubita amaso Gentille yahise yumvamo ikintu atazi, yumva amaso asa najemo amarira, amarangamutima ashaka kumuganza, agerageza kwihagarara ngo atagira ubibona, ariko muri we yumvaga ari gushira. Gentille yari yambaye neza, ari guhumura, yakoze neza imisatsi, yiteye twa make-up duke cyane, wabonaga asa neza cyane kurusha Nicole nubwo ari we wari ugiye kuba umugeni. No mu buzima busanzwe abantu bamukundiraga ko afite amaso meza manini, yaseka ukabona ko afite mu kanwa heza. Yari umukobwa w'igikundiro. Ibyo byose nibyo David yabonye akumva atazi uko abaye. Nicole nk'ibisanzwe yahise yiruka asanganira Valence baburaga iminsi mike ngo bakore ubukwe, aramuhobera, na Valence zo kumuhobera yimara agahinda. Gentille byaramutunga, asa n'urangajwe n'uburyo bahoberanaga basomana, mbese ubona ko urukundo rwabagize abasazi, asa n'uwibagiwe ko Valence yazanye n'undi muntu yagombaga gusohoza. Ntiyari yiteye cyane kuri David, ahubwo yasaga n'utegereje ko Valence na Nicole barangiza gusuhuzanya, akabasuhuza ahereye kuri Valence kuko ari we bari baziranye nk'umusore wakundanaga n'inshuti ye. Uko Gentille yararangariye abahoberanaga, niko David yari yamwegereye yarambuye ukuboko ngo amusuhuze, ariko Gentille ntiyabibonaga. David arambiwe yahise amukanga ati we vipi, ntabwo ubona ko ndi kugusuhuza? Gentille yahise yigarura asa n'ugize akoba gake, nuko aramusuhuza ati oh I'm sorry rwose, nari narangajwe n'aba bageni. David ati ubwo rero nanjye mpobera kuko umwanya namaze wanyirengagije nta kindi gihano naguha. Yaramuhobeye, David asa n'uwanze kumurekura. Gentille utaruzi ibijya imbere mu bitekerezo bya David ati yewe rero ushaka kumpana cyane, igihano cyawe kirarangiye ndekora. Yabivuze aseka, David nawe aseka ati oya ntibirarangira. Bakiri muri ibyo telefone ya Gentille yarasonnye, David abona kumurekura.
Gentil yararebye abona ari umukunzi we Fiston umuhamagaye. Yaramwubahaga cyane ku buryo atari kugerageza kwirengagiza ko mwitaba mu gihe cyose amuhamagaye kandi bishoboka. Yaritabye ati karame Fiston. Fiston kuri telefone ati chérie umeze neza? Ibintu byose ni amahoro. Fiston yitaga kuri Gentil cyane ku buryo buri saha yamuhamagaragamo umunota umwe agamije kumenya ko ameze neza kuko nawe yari afite gahunda yo kumugira umugore mu gihe kitarambiranye. Gentil yamaze kuvugana n'umukunzi we Fiston yagarutseho David, Nicole na Valence bari arabasuhuza hanyuma bakomereza ahantu bari bateguye ko ibiganiro byabo birabera. Kuva aho bahuriye kugera aho bari bateganyije kuganira harimo nk'iminota 5 n'amaguru. Mu kugenda Valence na Nicole bagiye imbere bagenda baganira bafatanye ku ntugu. David nawe agenda inyuma ari kumwe na Gentil. Gentil na David ntibari baziranye. David yaramwibwiye, Gentil nawe aramwibwira, bagenda baganira ariko mu kiganiro hibanzemo kumenya na byibanze birimo aho buri umwe atuye, uko ubucuti na mugenzi wabo batumije bahagaze n'ibindi biraho. Bageze aho bagombaga kuganirira. Ni ahantu bacuruzaga ibyo kurya n'ibyo kunywa byaba ibisembuye n'ibidasembuye, hakaba heza cyane kuko ari afite ubusitani bugari. Buri wese wahazaga nk'umukiriya ahitagamo kwicara mu nzu cyangwa muri ubwo busitani bwiza bwari buteyemo ibiti byera indabo nziza, harimo intebe nziza zo kwicaraho n'ibindi byatuma uhakunda. Bahisemo kwicarira mu busitani kuko ariho Nicole yahisemo avuga ati wenda twafatira n'amafoto y'urwibutso. Batumije ibyo kurya barya baganira urwenya ari rwose. Gusa mu mutwe wa David yarebaga Gentil akibona ari bo bari gukora nk'ibyo Nicole na Valence bari gukora, akibona amutamika mbese akumva atazi uko ameze. Ntiyiyumvishaga ukuntu Gentil yari yamukuriye cyane kandi aribwo bakibonana, uretse ko Gentil n'ubundi nta muntu utarabonaga ko ari mwiza. Nicole yabasabye gutuza aho gato akagira icyo ababwira ariko ntiyabatindiye. Yihuta yahise avuga ati rero nshaka kubabwira inshingano zanyu mu bukwe bwacu. Nimwe abantu muzatuba iruhande mu bintu byose, mbese nimwe muzaba muyoboye abaherekeje bose. Mu rwenya rwinshi yahise avuga ati nimwe mugomba kujya muduhandagura twanduye, fone mukazitaba, utuntu twose rimwe mudushinzwe. Barasetse akomeza agira ati ubwo ntimungore, ndabizi nimwe inshuti zacu rero ntimuntenguhe. Bombi bamweretse ko nta kibazo kirimo, ariko mu mutima wa David hari gusimbuka. Yari yishimye cyane bitavugwa yisetsetsa nubwo wamureberaga inyuma atari kubimenya. Valence yakomerejeho buri wese amubwira ibyo asabwa nuko agomba kuzitwara. Mbere yo gutaha barifotozanyije, David agira amahirwe kwifotozanya n'uwo mukobwa mwiza wari wamubera agatangaza, kandi niko yicinyaga icyari yatekerezaga ko no ku munsi w'ubukwe bazaba bari kumwe kandi bakamarana n'amasaha menshi cyane. Ibyari bibazanye byararangiye, ariko mbere yuko David na Valence bafata icyerekezo cyabo, Gentil na Nicole nabo bakerekeza mu kindi. David yasabye Gentil nimero, nawe ayimuha yihuse cyane kuko n'ubundi ariyo mahitamo yari ahari. Ntiyari kubyanga, gusa nanone Gentil yari asanzwe atunze nimero z'abasore benshi baganira nk'ibisanzwe. We yumvaga ko kuba akundana na Fiston bitamubuza uburenganzira bwo kwivuganira n'umusore uwo ari we wese ubyifuje. Yavugaga ko kugira inshuti z'abakobwa atabikunda, ngo nuko usanga akenshi zigira amazimwe mbese atari inshuti wakwizera. Inshuti rukumbi yari afite umukobwa ni Nicole gusa, kandi nawe nuko bari bariganye hafi primaire na secondaire. Iyo hagiraga umusore umusaba ko bakundana, muri abo babaga ari inshuti, yahitaga amubwira ko afite umukunzi, akamusaba kumubera inshuti isanzwe, ibyo abenshi bita ababesto. Fiston akimumenya byabanje kumugora, ariko kubera ko yamukundaga cyane byatumye abyakira. Yakira nyine ko umukunzi wazajya avugana n'abandi basore ariko ari bisanzwe. Gusa nanone Gentil yari uwo kwizerwa, ntiyigeraga na rimwe aca inyuma Fiston, nubwo rimwe na rimwe bashwanaga bapfa ko Gentil ahoraho aza yiganirira n'abandi basore b'inshuti ze, bamwe bamusuye cyangwa yabasuye. Gusa yakundaga cyane Fiston bitavugwa, nta muhungu n'umwe yamurutishaga mu mutima we. Umunsi w'ubukwe warageze, ubukwe buraba buba bwiza nk'uko babuteguye. Ku ruhande rwa David yumvaga ari nk'inzozi kuko noneho Gentil yari yaje yambaye neza kurusha ku munsi wa mbere bahuyeho, ari guhumura. David nawe yambaye neza bitavugwa, abageni bose n'abatindaho kuko imyenda yabo ihora ari imwe, costume nziza n'agatimba nibyo bari bambaye. Nicole na Valence basaga neza cyane ku buryo wari wabutashye wese w'ingaragu yasaga n'uri kwiga uko azagenza ubwe. Mu gihe cy'ubukwe Fiston yasaga n'uwahaye umwanya Gentil, yirinda kumuhamagara kenshi. Gentil akirangiza ubukwe nta kindi yakoze uretse kujya kureba umukunzi we Fiston. Bagiranye ibihe byiza, batangira gupanga uko bazabana, ibintu byose basa n'ababishyize ku murongo. Fiston yaramubwiye ati rero urabona ko ibintu byose njye nabyiteguye. Inzu yaruzuye, ibikoni, igipangu kimeze neza, mfite akazi ko gukora ntabwo tuzicwa n'inzara, kandi uretse n'ibyo amafaranga yo gukora ubukwe yose arahari. Inkwano zose wanyu bazanca zirahari. Gentil yahise amuhoberera ati chérie, nkunda ukuntu wabitekerejeho byose witonze. Fiston yakomeje amubwira mu ijwi ry'urukundo ati nyemerera mu minsi iri imbere duteguza ababyeyi nzaze gufata irembo, nyuma y'amezi make dusabe dukwe tunasezerane tubikure mu nzira, urabyumva ute? Ibyishimo byari byinshi kuri Gentil. Yahitaga yibona yakoze ubukwe nk'ubwa Nicole na Valence, hanyuma akomeza kurira kubera umunezero mwinshi yumvaga wamusaze mu mutima. Fiston yamufatiranye nayo marangamutima, birangira bakoze ibyo batateganyaga.
Byarangiye iryo joro nta n'umwe uraye iwabo, ahubwo baraye mu nzu ya Fiston kuko ariyo bari bahuriyemo. Gentil yageze mu rugo avuye kureba Fiston, David yaramuhamagaye amutera stories. Umukobwa nawe biramushimisha cyane. Bakomeje kuganira, inshuro ya mbere bashiduka bavuganye amasaha arenga 2. Gentil we yumvaga ari ibisanzwe kuko David si we muhungu wa mbere bari bavuganye igihe kingana gityo. Gusa kuri David yumvaga ari mu munyenga, avuga ati uyu mukobwa aroroshye kumutereta n'ibizangora. Bakomeje kujya bavugana buri munsi, amasaha make akaba 2. David yari yaribwiye Gentil wese ku buryo yaramuze kugera no kubyo bene wabo bakora. Gentil yaravugaga ati rwose uyu muhungu ntazabura mu bukwe bwanjye, mu gihe David nawe yabaga avuga ati rwose uyu mukobwa niwe tuzakorana ubukwe pe. Gentil yaje kwisanga atwite, ahamagara Fiston arabimumenyesha. Fiston nawe amubwira ko ubwo bagiye kubyihutisha kugira ngo bazabane itaragaragara cyane. Gusa Gentil we yaravugaga ati nta mpamvu yo kwihutanga ibintu bipfe ngo nuko ntwite, nubwo yaba yagaragaye icyambere nuko tuzabana ntarabyara. Fiston yumvise aruhutse, akomeza gutegura imishinga ye ku murongo nk'uko byari bisanzwe ataramenya ko Gentil atwite. Muri iyo minsi David yifuje guhura na Gentil, yumvaga ashaka kumubwira ko amukunda kuko atumvaga ko Gentil afite umukunzi uri seriye bigezaho kubana. Gentil yari yarigeze kubwira David ko afite umukunzi, ariko David ntiyabyitaho, agendera kuri ya mvuga ivuga ngo n'ubundi nta mukobwa udateretwa, gerageza amahirwe yawe hari ubwo yakurutisha uwo bari kumwe ukamwegukana, wenda akaba ari wowe wamuremewe. Kubera ko rero Gentil yamuhaga umwanya, David yumvaga ko Gentil adakunda umusore cyane. Yamuhamagaraga amasaha atandukanye nayo yavuganiragaho na Fiston, kandi iyo Fiston yahamagaraga agasanga Gentil yahuze ntiyabitindagaho. Iyo byabaga byihutirwa, bari baremeranyije ko azajya amuhamagara 3 akurikiranyije. Iyo atabikoraga, Gentil ntiyakopaga uwo babaga bari kuvugana, yahamagaraga Fiston arangije. Ubwo rero David atekerezaga ukuntu atajya asanga umukobwa Gentil yahuze kandi bakavugana amasaha menshi, akumva ko nawe yamukunze wenda bikaba ari bimwe by'abakobwa batinya kubivuga. Yamusabye ko bahura, Gentil arabyemera kuko yabonaga ibintu byose bishyize ku murongo, cyane ko David yari yamwemereye kumutegera akamoto. Barahuye, David aramuhobera none asa n'uwanze kumurekura. Gentil nawe aramureka ati buriya yarankumbuye. Bahoberanye nk'iminota 5, David yitse imitima nk'umuntu uhobera urukundo rw'ubuzima bwe. Barasangiye, baraganira, bifata udufoto, hanyuma mbere yo gutaha David ati sha useka neza, urahumura, uteye neza ahantu hose haba ku mutima n'inyuma. Gentil aramushimira turakoze. David akomeza agira ati nishimira ko namenyanye n'umuntu nkawe, ni ukuri tugihura numvise imbaraga zimvuyemo, numvise mbaye undi wundi. Nkikubona niyumvise nk'umuntu ubonye ikintu yari yarabuze kuva kera kivuka. Nifuje kera kuzaba mfite umukunzi, nkubonye ndibaza nti ko nifuzaga abonetse, ubu hasigaye iki? Iri joro rero sinasinziriye, naraye ntekereza ku magambo ndakoresha ndayabura. Niyo mpamvu nkubwiye ko ngukunda kuko sinzi ko hari ukundi nabikora. Gukomeza kwifata numva bimvunnye umutima. Gentil yihanaguye amarira kuko yari yatwawe n'amagambo meza ya David. David yarabibonye ko Gentil yari kurira, mu mutima we atangira kwiyumvamo igisubizo. Yumvaga nta kundi aramusubiza uretse kuvuga ko nawe amukunda. Icyakora Gentil yarizwaga n'ukuntu yari agiye kubwira uwo muhungu kuretse no kuba afite undi mukunzi, ahubwo anamutwitiye. David yamuhanaguye amarira, amubaza icyo abitekereza, amufashe ibiganza. Gentil yaramuhobeye aramukomeza. David nawe mu mutima ati yo umwana ndamwegukanye, ahubwo se katinda kuvuga. Gentil yarongeye ararira. Uwo mwanya yita asezera kuri David ati David mbabarira nta rindi jambo nshaka kuvuga. David yaramubajije ati habaye iki? Gentil ahita ahamagara motari ahita yigendera. David ariko yasigaye yicinye icyara avuga ati biriya niko avuga yego, ubu rukundo ararunyemereye, buriya biramurenza buri icyo avuga. Erega nanjye ndi umusore mwiza utagize icyo atwaye, cyane ko nicyo natwara ntakigarura. Njye nkimubona nahise mvuga nti n'uyu. Icyambere umukobwa yaba aragukatira akaguhobera kuriya, akarira kuriya. Amaze gutekereza atya gikomeje no gutekereza ku bindi, nawe yaratashye. Ageze mu rugo yirinda guhamagara Gentil ngo amubaze niba yagezeyo amahoro kuko yari yishyizemo ko Gentil ari buze kumwihamagarira. David iryo joro ntiyasinziriye, yarota ari kumwe na Gentil, akaba arashigutsa kongera agabitekerezaho, mbese yumvaga ari mu yindi si. Yatangiye gutekereza uko Gentil azitwara nawe namubwira ko amukunda. Muri iryo joro abona ka SMS ka Gentil ahagana mu masaa 6 kagira kati bimeze bite se? Yakamwandikiye kuri WhatsApp, hanyuma akomeza kwandika kwa kundi uyibona ko umuntu ari kwandika. Muri uwo mwanya David yari gutekereza ati ubu se agiye kumbwira ko nawe yabuze amahoro nkanjye? Uzi ko gusinzira byanze we, wasanga nawe ari byo byamubayeho akaba ari byo agiye kwandika. Agitekereza atyo yahise abona ubutumwa butandukanye n'ubwo yari yiteze. Gentil yari yanditse ati sha ntundakarire kuko natinze kugusubiza,
igihe nari nguhobeye naturitse ndarira kuko nari nkugiriye impuhwe. Urabizi nakubwiye ko mfite umukunzi wanga ko tubitindaho. Rero I'm sorry watumye nibwira ko ibyacu ari ubucuti busanzwe. Numva kuri best wanjye sinarinzi ko nkunda. Umusore yarababaye cyane, yicuza icyatumye akunda Gentille, ariko nanone akibuka ko yamukunda kimubona kumwikuramo ntibinamuzemo. Yaratekereje cyane, burinda bucye atongeye kwirambika. Bucye yahise amuhamagara, ariko ntiyabwira Gentille ko byamubabaje. Baganiriye byinshi, David amubwira ko yishimiye kuba afite umukunzi kandi ko ntacyo bimutwaye. Agira ati, buriya rero wambwiye ko ufite umukunzi, ngira ngo uri gutebya, ariko ubwo umufite ni byiza, ahubwo nifuza kumumenya nawe tukaba inshuti, gakomeza nkakubera besto nk'uko wabivuze. Humura kuko ikoramo ntibiratinda. Icyatumye nkubwira ko ngukunda nuko ntifuzaga ko hazagira undi muntu uza nyuma akabivuga. Ubwo rero bantanze nta kibazo kirimo rwose. Gentille aramushimiye, amubwira ko agiye guhita abibwira Sheri we Fiston bakazahura bakamenyana. David yahise akupa, yohereza 100 kuri nimero ya Gentille, hanyuma akuraho nimero yari yarahaye Gentille. Gentille akibona yarikanze, ahamagara David aramubura, atangira kumva bimucanze. Gusa nawe ntiyari wo gutinya ubusa, yaratuje yishyiramo ko niwongera kuvugana namubaze ibyayo. Kuri uwo munsi ntibavuganye, no kuwakurikiyeho ntibavugana. Noneho mu gitondo David yaramuhamagaye, amubeshya ko telefone yayikuyeho nkana kugira ngo yumve atuje. Gentille yamubajije iby'aya mafaranga n'ubwiyemezi bwinshi. David amubwira ko hari umuntu wamusabye agacupa yayohereza akibagirwa akayamwoherereza. Gentille ati, kuki se utambwiye ngo nyagusubize kandi yayobye amafaranga menshi atya? David yibwiraga ko namwereka ko akize wenda ashobora kumwiyumvamo akamurutesha uwo musore wundi. Amubeshya aramubwiye ati, humura nahisemo handi kuko nawe natekereje ko kukugurira agacupa bitakugwa nabi. Gentille yaramushimiye, ariko David we yumvaga yiteye icyuma. 100 byarutaga umushahara we w'ukwezi. Gentille yamubwiye ko we na Sheri we bamaze gupangaho guhurira. Umunsi wo guhura kwabo, Gentille yagiye kwereka David umukunzi we Fiston warageze, bahurira ahantu hari ibyo bashoboraga gukinira byose. Gentille yasobanuriye Fiston wo David ari we nuko bamenyaniye mu bukwe, bose baherekeje Nicole na Valence. Fiston aramwishimira. Baraganiriye, Fiston yibwira David nawe akomeza batera stories zitandukanye. Igihe kigeze barataha. David yatashye yenda guturika umutima, ageze mu rugo kwihanganira ibyo yabonye biramunanira, ararira kandi yaribwiraga ko umukobwa atamuriza. Yibukaga ukuntu Gentille na Fiston bari banagakanda ko mu jisho, bongorerana, bisetsa, bahoberana, yakwibuka ukuntu basomanye ku munwa kumva agiye gusara. Yararyamye atangira gutekereza uko yakwica Fiston kugira ngo wenda Gentille azamwegukane, kuko yabonaga nta kindi cyabimufashamo. David yigize inshuti ya Fiston, nta munsi wiraga atamuhamagaye. Yifuzaga kumwegereza kugira ngo azabone ukamwica. Barasohokaga bagasangira, David akaburuka ashyira uburozi mu cyo kunywa cya Fiston. Gusa inshuro zose bahuraga yabaga yabwitwaje kugira ngo nta muco rwahamuvangire. Ku mahirwe ya Fiston ntiyigera asohoka icyo kunywa cye kidashizemo. David yagiye yishyura abantu kenshi ngo bamugirire nabi, ariko abo batekerezaga kumusanga barahamuburaga kugeza bacitse intege. Rimwe yahaye abasore bari barigize ibirara babaga hafi yiwe, abasaba ko bazasimbuka igipangu bakamwicira wabyutse mu gitondo. Gusa barasimbutse bararamo, ariko bucye batamubonye. Yewe bamenye amakuru ko Fiston ataraye mu nzu ye, ahubwo ko yaraye iwawe. David yabonye akomeje kubura ukamwica, amusaba ko bazongera guhura bagahura inshuro imwe bari kumwe na Gentille. David yanabibwiye Gentille ku giti cye, amubwira ko we na Fiston bari gupanga uko bazongera guhura ari batatu bagasangira. Gentille nawe usigaye yishimira umubano wa Fiston Sheri we na David besto we yagize ati, nta kibazo, n'ubundi nenda gukora ubukwe, sinzi ko ninshaka nzongera kuvugana n'inshuti zanjye no gusurana nazo. Yarakomeje ati, ariko rero tuzahure muri weekend kuko njye na Fiston dushaka kuzahita dupanga neza uko tuzabana. Mwana nuko utabibona, ariko inda yanjye itangiye kugaragara pe. David yashigukiye hejuru ati, burya sura natwite? Gentille ati, se ko bigutunguye? Uzi ko wari unteye ubwoba? David yarigariye ati, ntari bindi umva ari byiza, nuko njye bintunguye pe, kuko nabonaga ufite mu nda hatoya. Bakimara kuvugana David yarongera arababara, atangira kwibaza niba kwica Fiston ari wo mwanzuro mwiza, kuko n'ubundi cyatumaga yifuza kumwica ari uko yumvaga ko apfuye arwo yazabana na Gentille. Rero yumvise atengushye no kuba Gentille atwite. Ubuse bwo mwishe Gentille akanyemera, umwana namushyirahe? Ahari wabivamo bakibanira. Oya ariko ahubwo ndamwica na Gentille nzamuha imiti ikuramo inda atabizi. Kandi nanone nshobora kureka uwo mwana akavuka, nakumva kumurera ntazabishobora, sinaba narishe se ngo uruhinja runanire. David yahamagaye Fiston ngo bapange uwo munsi wo guhura. David yamubwiye ko azagura ibyo kunywa, hanyuma Fiston akagura ibyo kubatekera.
Mu bushukanyi bwinshi David yabwiye Fiston ati ariko se mani uwatongora sheri wawe. Fiston ati se gute bro? David ati nyine twe tuzagera iwawe kare duteke, Gentil hagere yibwira ko ari we dutekera asanga ari twe twamutekeye, mbese tuzamutungura asanga ibintu byose bihari, ibyo kurya ibyo kunywa, nawe urabyumva. Fiston yabisamiye hejuru ati mani uzi ko ari byo, uzi ko Gentil twari tugiye kubana ntaranamutekera, none hazahita nkunda bya danje, uriya mukobwa ndamuza akunda surprise, narasanga namutekeye azarinda w'umugore bikimurimo. David yari yamutsinze igitego, yifuzaga ko bategurana ibyo kurya kugira ngo aze kubona uko aroga Fiston yisanzuye. Ku munsi wa nyawo David yazindukiye kwa Fiston batangira gutegura ibyo guteka. David yaje yitwaje bya bifanta binini mu gikapa, yari azi ubwoko buri wese akunda. Fiston yari yabwiye Gentil ngo ahagere nka saa 7 nibiba ngombwa bateke bahave bariye. Barateguye saa 6 n'igice zigera basoje ibintu byose. Uwo mwanya bahise bitegura bambara neza bajya mu nzu baba bareba filime. Gentil yahageze akerewe nk'iminota 10 kuri saa 7 bari bavuganye, aza yahagera yibwira ko David atarahagera. Yaratungwa asanze bari kwirebera filime, nk'ibisanzwe yihuta asanganira Fiston, aramuhobera aramusoma, abona gusuzana David ariko nawe amusuhuza amuhobeye ariko biraho, hanyuma yicara iruhande rwa Fiston. David yiciye Fiston ijisho, ahita ahaguruka yerekeza aho bari bateguriye ibyo kurya n'ibyo kunywa. David yaragiye afungura fanta imwe asuka mu kirahure avuga ati ni ya Gentil, afata n'indi asuka mu kirahure avuga ati ni ya Fiston. Ku ya Fiston yahise akora mu mufuka akuramo agapfunyika, akuramo agafu utamenya ngo ni bwoko ki, akavangavanga mu kirahure cya Fiston, arangije araterura arabashyira. Yagendaga mu mutima yivugisha ati none intego yanjye nyigezeho pe. Ubu Fiston ndabizi, ubwari umusore arapfa nyuma y'amasaha nk'atanu kandi nageze mu rugo. Yateretse ku meza ibirahure, ahita asubira inyuma arababwira ati mbanje kuzana iyanyu rero, nka Gentil ufite inyota nagire vuba ngiye kuzana indi, sinajya mbona imbaraga zo kubaseriva mvuye mu cyumba. Ngiye kuzana ikirahure cyanjye, nzane na fanta zanyu mujye mwiseriva. Gentil yari yumiwe, ntiyiyumvishaga ukuntu bateguye utuntu twose. David yagiye kuzana ikirahure cye mu cyumba, Gentil na Fiston basigaye muri salo. Gentil ati ariko sheri, hano hari guhumura nk'ari ibiryo, ntumbwire ko mwatetse. Yari yabisetse byamutangaje. Fiston yaricecekeye afata ikirahure cye agiye kunywa. Gentil ahita kimwaka atarasomaho ati ndanze nanjye uyu munsi ndanywa fanta yawe numva icyo ikundira. Fiston yaramubwiye ati hari ikibazo se? Ubwo nanjye ndanywa iyawe rero nubwo ntayikunda. Gentil ati ariko ni wowe wabitangije, narinzi kandi iyo uraza ngateka David akagera hano twamwiteguye nk'umushyitsi, none ndabona ari njye wabaye umushyitsi. Ubwo rero urakora ibyo nari gukora, urya ibyo nari kurya, unywa ibyo nari kunywa, nanjye bibuko njye mu mwanya wawe. Bari banezerewe cyane, urukundo rwari ruhari. David yavuye mu cyumba abona Gentil ari kurambika ikirahure ku meza. Ubwoba bwaramwishe aratitira. Ikirahure yari afite hamwe na fanta zindi yarazaniye buri wese ngo yiserive, biramucika bigo hasi, ashaka kwihagararaho ngo abereke ko nta cyabaye, ariko bari bayibonye ko afite ikibazo. Bose bihutiye gutoragura ibiguye hasi, nawe yihagarara harisetsa ati ariko se ubu nibwo mubonye umuntu urwara isusumira? Bati se burya urayirwara? Isusumira sifata itya? David ati nisusumira pe, hari ukuntu mba nzi ko yakize ariko ikantamaza kandi nanjye yanjye ukuntu iteye byaranyobeye pe, mumbabarira ahubwo kuba mennye ikirahure cyanyu. Baramwihanganishije. Gentil ateriga n'ubundi mwari mwihaye gukora akazi kanjye. Nubwo David yarababeshye ngo nisusumira, nyamara nubwo yarabonye ko uburozi yari yateze Fiston bunyowe na Gentil, yabuze icyo avuga, abura uko abwira Gentil kanywa y'uburozi, bituma ubwoba bumwica. Gentil yakomereje abazanira n'ibyo kurya bari batetse, ariko basangiraga David adatuje, afite igihunga. Yarasekaga ariko ukabona bitamufasheho. Yarasohotse gato abwira inshuti ye kuri telefone ati ugiye kumpamagara nyuma y'iminota 10 umbwire ko uhuye n'ikibazo gitunguranye hanyuma nsabe nze kugutabara. Ndi kumwe n'abantu kandi nabarambiwe. Rero bikore bagire ngo ni umuntu ngiye kureba byihutirwa ku buryo ndagenda bagasigara batari kunyibazaho. Yasubiye mu nzu, hanyuma y'iminota 10 telefone irasona. Yaritabye yongera ijwi, wa musore amubwira ko amukeneye byihutirwa nk'uko bari babipanze. Agikupa, Fiston yabwiye Gentil ati wasigaye hano se nkajyana na David gutabara inshuti ye. David ahise amubwira ati oya naba mbavangiye, ahubwo ntiza amayinite muhamagare ansobanurire neza. Fiston yamuhaye telefoni ye, David arasohoka. Ageze hanze yatekereje ukuntu uburozi nka nyuma y'amasaha 3 buraba bwatangiye gukora, bugahitana Gentil yakundaga, yumva ubwoba buramwishe kurushaho. Yahamagaye wari warabamuhaye ngo amubaze icyo babuvuza, ariko amubwira ko bigoranye ko abunyweye yabukira. David yahise yunguka igitekerezo cy'ukuntu urupfu rw'umukobwa rwazabazwa Fiston kandi hari n'ibimenyetso. Yafashe telefone ya Fiston ahita yiyandikira ubutumwa bugira buti
mani bebe namubwiye gukuramo inda arabyanga, n'uyu munsi araje mubwiye kuyikuramo arabyanga, none muhaye wa muti uyikuramo muri fanta atabizi. Ariko rero nubwo uhise ugenda numugaragura cyane uze ko uri ku murongo ndahita nkubwira, gusa ndabyizeye uwawumpaye yambwiye ko ukora bya fresh. Amaze kwiyandikira iyo message akoresheje telefone ya Fisto, yahise ayisoma muri telefone ya Fisto ayigumana muye, hanyuma agaruka mu nzu afite ubwoba ati rero numvise bitoroshye, reka nihute mwe turaza kuvugana nyuma ndabasobanurira uko bimeze. Mbere yo kubasezera David yitegereje cyane Gentille asa n'umusezeraho, gusa Fisto nubwo yibajije impamvu amurebanye mu waryo ntiyamenye icyabaye. David ateze moto arataha, agezeyo yandikira Fisto message ivuga ngo mani hamagara abaganga vuba kuko umuti ushobora no kumwica. Ese kuki wawumuhaye bro? Sinakubuzaga icyo gitekerezo cyo gukuramo inda, none umuhaye umuti atanabizi? Yakimwandikira yahise amuhamagara ati mani nacanganye icyuwe pe, iyo message yawe byari undi mutipe nari nyandikiye. Fisto ntiyabyitayeho, yaravuze ati buriya natuzaransobanurira neza. Nka nyuma y'amasaha 2 David yinguye indi nama, ahita ahamagara kuri polisi abamenyesha ibyabaye, ababwira ati hari umusore w'inshuti yanjye wifuje ko umukunzi we akuramo inda yamuteye, abibwiye umukunzi we yanga kubyemera. Uwo musore nari namusuye n'umukunzi we dusangayo, ariko njye mu rugo bahise bampamagara bambwira ko bankeneye byihutirwa. Nkiva mu rugo rw'uwo mucuti wanjye ambwira ko yongeye gusaba umukunzi we gukuramo inda akabyanga, bityo akaba amuvangiye umuti uyikuramo muri fanta. Ndavuze ntibishobora kubyara ibibazo, akaba yanapfa kuko iyo miti akenshi bitizewe, kandi ndi kumugira inama yo gushaka abaganga ntabyumve. Polisi yamusabye aderesi y'aho umusore Fisto atuye. David ati ndaje mbohereza n'amafoto y'ubutumwa yanyandikiye, byose mbibahe kuri WhatsApp. Yahise yohereza kuri polisi ifoto screenshot yanditseho ya message yandikiye akoresheje telefone ya Fisto ivuga ati mani bebe wanjye namubwiye gukuramo inda arabyanga, none muhaye umuti wo kuyikuramo muri fanta atabizi. Yarengejeho niyo yamwandikiye inyuma agamagara amubwira ko yibeshye, yavugaga ngo hamagara abaganga kuko uwo muti ushobora no kumwica. Nyuma yo guhamagara polisi akababwira ibyo byose, yohereje ya foto yari ikiganiro agiranye na Fisto, yohereza kuri polisi na aderesi z'aho Gentille na Fisto bari, nuko araryama ariko umutima utari hamwe. Ku biro bya polisi bumvise bidakaze cyane, basa n'ababigendesheje gake dore ko hari no muri weekend. Fisto utaruzi bijya imbere yatangiye gupanga na Gentille ibyo ko bazafata irembo, ibyo gusaba no gukwa, gusezerana amategeko n'ibindi. Babirangije Fisto aramwegera akora kunda baza Gentille ati ubu se twita agahungu cyangwa ni agakobwa? Gentille yibembeza ati wasanga ntwita agakobwa. Fisto ati kuki se waba udatwita agahungu? Bakomeje kubisiganaho, Fisto afata kunda baseka, bagikomeje gukina iyo mikino. Gentille yumva atangiye gusinzira, mu minota nk'itatu atangira gucika intege. Fisto agira ngo ni bya bindi by'abakobwa bifuza abahungu mu bundi buryo, bakitwaza ko ibitotsi bibamereye nabi. Yaramuteruye amujyana mu cyumba, yicara muri sala afata fanta akomeza kwinywera. Yahamagaye David amubwira uko bimeze, amubwira ko umukobwa asinziriye kaba yaruhutse. Yabimubwiraga amwemera ati ubu nanjye ndaje njye kumufasha kuruhuka. Agikupa David agize ubwoba, yaramenye ko wa muti watangiye gukora. Yahise ahamagara polisi ati kuki mutihutiye gutabara, naramuka apfuye nimuzamumbaza. Gusa yahamagaraga abapolisi bari boherejwe bageze ku muryango wo kwa Fisto. Fisto akinguye abona abapolisi agira ubwoba. Uwo mwanya bahise bamwereka ibyangombwa, bakomeza mu nzu bayizenguruka mu byumba byose. Umwe ageze mu cyumba Fisto yararagamo asangamo umukobwa. Yahamagaye Fisto ati vayo hano wicuze uyu mukobwa tumuhe umuti, turabizi ko wamuhaye umuti wo gukuramo inda utizewe kandi ushobora kumuhitana. Fisto atunguwe yaraje agerageza kubyutsa Gentille, ariko Gentille ntiyakanguka. Uwo mupolisi yahamagaye mugenzi we, uwo mwanya ahita yambika Fisto amapingu. Uwo wundi yaraje akurura ishuka, bose basa n'abakubiswe n'inkuba basanze Gentille yapfuye kare. Fisto yarabibonye ararira. Abapolisi bati ni gute utinyuka ukica umuntu warangiza ukamuririra? Ushaka ko tukurekura se? Ibyakurikiyeho byari byo gufunga Fisto no gushyingura Gentille wari utwite mu cyubahiro. Gusa David ntiyigeze aza gushyingura cyangwa ngo agaragare ku kiriyo na rimwe. Umunsi w'urubanza warageze, Fisto atangira kuburana avuga ko nta cyaha na kimwe yakoze, avuga ko ari David wabikoze. Yibukaga ukuntu David yamennye ikirahure akababwira ko ari Susumira, akibuka ukuntu yahise ataha yihuta, akibuka ubutumwa yamwandikiye amubwira ati hamagara abaganga vuba kuko umuti ushobora no kumwica. Yarangiza agahita amuhamagara akamubwira ko yibeshye, yemeza 100% ko ari David wakoze ibyo byaha. Yahakanye ibyaha byose, ababwira ko umugore we nubwo batari bakabanye yapfuye anatwite, ababwira ko yifuzaga kubana nawe vuba, bityo ko ibyo atari kubikora. David wari uri gushinjwa amakosa yarisobanuye, atanga ibimenyetso bifatika by'uko atigeze na rimwe abikora, ahubwo yerekana ubutumwa muri telefone ye bwagaragazaga ko bwaturutse kuri Fisto. Aranguriye ati mwumva ubu butumwa yanyandikiye.
yarasomye ati mani bebe mubwiye gukoramo inda arabyanga none muhaye wa muti yikuramo muri fanta atabizi ariko rero nubwo uhise ugenda numagaragura cyane uze kuba uri ku murongo ndahita nkubwira gusa ndabyizeye uwawumpaye yambwiye ko ukora bya fresh. Umusore yerekanye n'ubundi bw'uko yabimubujije ahita anabereka ko ahise atangira amakuru ku gihe. Abari aho bose bahita batangira gutererera bavuga bati Fiston n'umwicanyi. Ababyeyi ba Gentille bo bumvaga basimbuka bagakubita Fiston. David yakuyemo telefone ajya kuri Facebook abereka n'amafoto ya Gentille yanditseho ngo mbega. Yakuyemo ifoto ya mbere igaragaza Gentille hejuru yambaye ubusa, yerekana n'andi menshi yari kuri konti ya Facebook ya Fiston agaragaza bimwe mu bice byo hejuru bya Gentille atambaye. Fiston nawe n'ubwa mbere yarabibonye. Yaraheruka gukoresha Facebook nko mu myaka 2 yari ishize, gusa amafoto David yari yerekanye ntiyari amaze n'amezi 3 agiye hanze. Nta kindi bamukoreye uretse kumukatira igifungo cya burundu kuko icyaha cyo kwica abantu babiri Gentille n'uwo yari atwite cyari kimaze kumuhama, hiyongereyeho n'icyo kumwandagaza akoresheje imbuga nkoranyambaga. Gusa ibyo byose nta na kimwe yigeze yemera, yafunzwe atemeye. Fiston yafunzwe umwaka wa mbere, afungwa wa kabiri, akomerezaho n'uwa gatatu. Yari yariyakiriye kuko yarazi ko azafungwa burundu. Yari yaragerageje kwiyahura ariko akabura uburyo kuko akenshi abacungagereza babaga bakanuye. David nawe yakomeje ubuzima nk'aho ari nta cyabaye. Hashize umwaka umwe Gentille yapfuye atangira kumva umutima ugiye kumuvamo. Yaryama akabura ibitotsi. Yageragezaga kubyikuramo ariko bikanga. Yishoye mu nzoga akajya ahora yasinze ariko nabwo urupfu rwa Gentille rwanga kumuvamo. Yibukaga ko yishe Gentille atwite akumva abuze amahoro. Umutima we wahoraga umurya umucira urubanza. Uretse kuba yarishe Gentille n'umwana yari atwite bagapfa bya nyabyo, yanatekerezaga ko yishe na Fiston. Yari yaramwishe ahagaze kuko Fiston yari yarakatiwe urwa burundu. David yamaze indi myaka 2 aruko yiyumva, ageze aho yumva agiye gusara, yumva ubwonko bugiye gusohoka, akumva imitsi igiye guturika. Nyuma y'imyaka 3 Gentille yapfuye, David yijyanye kuri polisi ababwira ibyo yakoze byose. Yabasobanuriye muri aya magambo: nifuzaga gukundana na Gentille ariko nsanga ari Fiston. Nakoze uko nshoboye ngo materanye. Ninjiye muri konti ya Facebook ya Fiston cyane ko yari yarambwiye ko atakiyikoresha. Nacurwaho telefone ngahita njya mu mafoto, nkarebamo amafoto bohererezanyaga nkashyira kuri Facebook. Gentille akimara kumenya ko atwite yumvaga ntacyo yishisha kuri Fiston. Rero yamuhaga amafoto amwereka uko inda imeze, akifotora hejuru yambaye ubusa akayamwoherereza. Hanyuma nafata telefone ya Fiston ngahita nyashyira kuri konti ya Facebook kuko nari nzi amapassword. Nabikoreraga kuzahireka Gentille nyuma nkamubwira ko Fiston amwandagaza, bityo agahita amwanga akanyikundira. Gusa byose ntibyabaye Gentille yapfuye atabimenye. Uko nabigenje ngapfe byo nabibabwiye. Nari ngambire kwica Fiston apfa Gentille apfana n'uwo yari atwite. Fiston ararengana ni mu mufungure mu mpanira icyaha cyanjye. Polisi yahise imugumana itangira iperereza. Yakusanyije ibimenyetso iza gufata n'uwagurishije David uwo muti wica kuko yarakomeje kuha abantu benshi. Nyuma y'amezi 6 David yireze nibwo Fiston yafunguwe. Niba wibuka uko byatangiye, Fiston yafunguwe afite umujinya mwinshi, atishimye nk'uko ku bandi bafungurwa biba bimeze. Yumvaga byanze bikunze agomba kuzihorera. Yaratashye nta wasanga umukunzi we n'umwana we bari barapfuye. Si ibyo gusa kuko yasanze n'ababyeyi be barapfuye. Yumvaga icyiza ari ukwigumira muri gereza aho kujya kuba muri iyo simeze ityo. Iyi migambi yatangiye kugira gifungurwa yari mibi cyane ku buryo igiye hanze yakwangiza igihugu cyose. Fiston yaragihagaze imbere gato yaho yarafungiwe akimara gufungurwa ari gutekereza cyane abantu bari kumunyuraho. Yatangiye gusubira muri urutonde rw'abantu agomba kuzica. Yaravugaga ati n'ubundi kuba muri isi nafite Gentille sinabibasha, ngomba kubica bose nanjye nkamusanga aho yagiye. Nziyahurira mu nzu nyitwike nkongokiremo ariko nzabanza nisasira abantu bose David yabarakundanye nabo. Abantu bose baba baramukunze nabo yakunze n'ubwo baba batarakundanye bose nzabica, kandi nzatuma hari muri gereza amenye ko nabishe. Nawe azapfana agahinda nabona nisha abo bose nk'uko nakagize yishe Gentille. Nzica ababyeyi be, nice abo bavukana, nice na bene wabo nzamenye. Kandi si David nzababaza gusa, ngomba kuzica abapolisi baje kunkura mu rugo Gentille akimara gupfa, ntibemere ko nanamusezera ahubwo bakangiza kuri gereza benda kunca umugongo ngo nishe umukunzi wanjye ngo kuko namusabaga gukoramo inda akabyanga, nkamuha umuti wo kwikuramo kuvamo ikamwicana n'uwo yari atwite kandi ari David washakaga ko mpfa. Uburozi yangeneye ukanyobwa na Gentille. Nzica wamburanishije n'umuntu wese wagize uruhare mu ifungwa ryanjye, yewe n'abacungagereza sinzabarebera izuba. Basi yubarika nkajya gushyingura urukundo rw'ubuzima bwanjye. Yarongera atekereza aravuga ati ariko nanjye ndi umusazi, abo bantu bose nzabicane. Uretse kuvuga ko nzabica sinapanze uburyo nzabicamo. Ubu se nzajye mbatangira mbanige cyangwa mbatera ibyuma nzabarugeshe se, ariko bagomba gupfa uko byagenda kose. Ikibazo nuko ari benshi bamwe bakaba banakazi bagenda mu mamodoka utapfa kumenya naho wabashakira.
abapolisi n'abacamanza nzabakura hehe? Fiston yicaye hasi ararira, arongera ararira araboroga. Amaze kurira yongera kwibuka ko amaze imyaka 3 n'amezi 8 afungiye ubusa, azira ko yiciye umukunzi wari umutwitiye kandi we yarifuzaga ko babana mu gihe cya vuba. Ikindi kandi umwana we ko yijije imyaka 3 kuko yafunzwe Gentil yapfanye ndigeze mu kwezi kandi we yarafunzwe imyaka 3 n'amezi 8. Yabaye nkongeye gutora agatege, yumvamo imbaraga zo kwihorera kandi ibyo kazica abantu yumvaga bidahagije, ahubwo yumvaga azakora ibindi bikorwa biteye ubwoba ku buryo igihugu kizahungabana, amahanga yose akazasigara aririmba ngo Fiston yahoreye umukunzi we Gentil wanyweye uburozi bwari bumugenewe, bituma akora iby'amaso y'abantu atigeze abona. Ababyumvise bumva ari ubwa mbere amatwi yabo abyumvise. Fiston yafunguwe yambaye imyenda ishaje. Yagiraga amahirwe akambara imyenda y'abagororwa akiri muri gereza, agapantaro n'agashati yafunganywe akaba dushyize ku ruhande. Yari yarafungiye kure y'iwabo. Akimara gushinjwa icyaha yimuriwe muri gereza ya kure, nawe atarazi neza aho iherereye na mbere y'uko afungwa, uretse ko yayumvaga bayivuga gusa. Niho bafungiraga abantu bakoze ibyaha ndengakamere. Nta muntu n'umwe wigeze amusura muri gereza ngo yohereze amafaranga cyangwa ngo wenda mubaririze. Iwabo bari baramufashe nk'igicibwa, nta n'umwe wifuza kongera kumubona. Amahirwe yari afite nuko yafunzwe hari amafaranga abikije kuri simukadi ye. Yarebye yasanga ari 500. Aya akaba ari ayo yazigamaga ngo azayakoresha mu bukwe. Yaratekereje ati ngiye kuguramo imyenda ndagenda nambaye andi nyategemo moto, ndagera mu rugo vuba n'ubundi yani menshi igihe nsigaje ku isizi kinini, keretse niba hari umuntu ntarakura mu nzira amavuta aho bahuriye na David n'abandi bagize uruhare rwose mu ifunga ryanjye. Icyo nzi cyo nuko nzatuza maze kubivugana nanjye, narangiza nkiyahura mu mutuzo ngasanga Gentil. Ariko koko ubu papa na mama na mushiki wanjye nabo baranyanze bigeze aha. Yari ari gutekereza ibintu byinshi, nawe kumva bimwe biri kwivanga bidafite umurongo muzima, gusa kumva uko biri kose azihorera. Yagiye mu isoko agura agapantaro k'umukara gasa nako yari yambaye neza, agura agapira k'imbeho gafite ingofero, agura inkweto zisa n'izo yari yambaye mbere yo gufungwa, mbese ntihagira icyo ahindura kuko yari yambaye. Muri make wari kumubona mu myenda mishya ari guhita amumenya kuko yari yambaye imyenda isa neza n'iyambere yari yaramusaziyeho. Yahise ajya muri restaurant yaruza ibyo kurya bihagije, hanyuma agura n'inzoga yo kugenda aranywa. Yaragiye yicara kuri moto, motari aramubaza tugiye ese? Fiston ati wowe twara n'uyu ndakubwira. Motari ati none se uramangaye? Fiston ati biraterwa n'urugendo uraba wakoze, amafaranga arahari, wimbaza ibiciro kuko naje muri Pandagari. Motari yabanje gushidikanya, Fiston ahita amufata mu ijosi aramubwira turatwara cyangwa ntutwara. Motari yagize ubwoba ahita asakuza, abandi bamotari babibonaga bahita babwira Fiston bati ushaka kuba gutwara ku ngufu se? Fiston ati nimukomeza gutinda ndafata moto y'umwe nitware cyangwa uyu muterureho ntwari, kandi nimugerageza kundwanya nta kibazo, aho mvuye namwe murahabona, gusubiraho ntacyo bimbwiye. Bose bahiye ubwoba bagira ngo yasaze. Baramubwira bati murekure mu ijosi, murekure ushaka undi gutwara muri twe. Ubu nyine yabyanze. Baramujishaga kugira ngo napandura kuri moto bahite bavaho bamusiga wenyine. Niko byagenze, yavuye kuri iyo moto batangira guhonga, buri umwe yicara kuri moto ye vuba vuba. Bose bavaho ahantu Fiston yari abasanze bakundaga guparika, bagenda bavuga bati uriya mutipa ashobora no kuyakwima umugejeje aho ari kuvuga, watera amahane mukaba mwana Rwanda. Abantu bavuye muri gereza mwana baba bafite imitima mibi. Abandi bari babonye igicupa cy'inzoga mu mufuka w'ipantaro we, baravugaga bati wasanga ari inzoga zimugeze mu bwonko mwana akaba yasinze. Fiston amaze gusigara wenyine, haje undi mumotari wari uje guparika nk'ibisanzwe, azavuga ati twigendere se? Fiston ati rwose twigendere. Yicaye kuri moto, wamaze kugenda nk'iminota 10 abarirwa motari amubaza ati turagarukira heza? Fiston yaramwishimiye atangira kumubwira ati mwana maze imyaka 3 mfungiye muri iriya gereza, gusa nahaje ari ubwa mbere nahazi. Bagendaga banyimura birangira mpisanze mfunguye mbona nanjye ndi mushya, gusa nari naraturutse. Yahise avuga izina ry'iwabo, akomeza avuga ati rero sinzi urugendo rurimo ko rungana, sinzi amafaranga naguha ngo nangahe. Umumotari yabanje guhagarara amubwira ati aho hantu kari kure muvande, uzi ko imodoka yagenda ku 5,000, ubu se yunda gucura yabona? Fiston aramubwira ati twara wenda kwishyura nushaka umbwire nyarenzeho, upfa kubongejeje iwanjye gusa. Uwo mumotari yarazi quartier Fiston yaramubwiye, gusa ntiyarazi wabo neza. Umumotari yaramutwaye bageze muri quartier Fiston agenda amuyobora ku nzu ye, gusa yari yibuze, yari yarahasize hatari kaburimbo ariko yarahasanze hari amatara ku mihanda sinakubwira, kandi n'inyubako zarahindutse. Yageze aho yari yarubatse inzu, yareba hepfo areba haraguru, inzu yarayibura, akabona ari igiti cyavoga gusa cyasigaye haruguru yaho yari yarubatse inzu. Yabwiye motari ati reka ndeka kukugora iwacu nagezeyo, nabaga hano gusa ndabona baracishije kaburimbo inzu yanjye bakayisenya, reka nkwishyure njye kwa mama n'amaguru ngenda nganira n'abaturage b'intaba bagome banze no kunsura, gusa sinabarenganya ariko nyine nakoreka nkwishyure. Ntiyari yakamenya ko ababyeyi be bose se na nyina bari barapfuye akiri muri gereza. Yumvaga agiye kubasanga akababaza uko inzu ye yasenywe, bakamwakira nk'umuntu uvuye muri gereza kandi warenganaga. Fiston yari yishyizemo akagiye kwica abantu bose, yashyize ku rutonde agahita yitwikira mu nzu, nubwo yari asanze aho yari yarubatse haranyuze umuhanda. Yishyuye motari amurengerezaho 10,000 kuko bari bemeranyije, abikora nk'uwenda gupfa nyine asa n'uyikuraho. Motari yumvise yishimye, gusa ashaka ko yamusubiza avuga ati oya muvande, rwose ninjye wakabaye nkugabanyiriza ahubwo ukanyishyura make, ndabizi biraryana gufunguza iri ubusa, noneho imyaka hafi ne yose ugafungwa ntawe ugusura, utekereza kuri uwo mukunzi wawe wishwe bikakugerekwaho ntubone amahirwe yo kumushyingura, mbese mani birababaje. Niwe ukwiriye kugirirwa
neza kuruta uko wabinkorera. Rero nuko nari ndi mu kazi ariko ninjye ubikoze. Akira rwose ahubwo kuremo igihumbi kwiwe ari kunyishyura ukimwe mu byeri. Fiston yakoze mu mufuka w'ipantaro ati ntari biyagumane inzoga urabona ko nyifite nayiguze nuko ntayinyweye nari nzi ko ndayinywera iwanjye none ndabona barahasenye ariko niba utabishaka ko nyakurengerezaho ubwo nsubiza iryo 10 ryanjye ndariguramo izindi nzoga kandi urakoze. Icyatumye agura iyo nzoga ko ari ukugira ngo najye atekereza kuri Gentil ajye asomaho namara kwivugana umuntu asomeho niba igihara agashaka no kwiyahura azabikore yayinyweye. Motari yamusubije yumuye kuko iyo nzoga niyo yavugagaho ko isindisha kuruta izindi zose zabaga mu gihugu uretse ko kubera imisoro nayo yasoreshwaga akayabo yari ihenze cyane ariko bidakabije gusa nk'umumotari yabonaga atayigondera. Fiston abonye ukuntu yatunguye aramubwira ati ahubwo ngwino tujyane iwacu baduhe ku mafaranga. Reba nawe urabona uyu muhanda umaze amezi arenga 2 ukozwe kandi iyo bagiye gusenya umuhanda abari bafite amasambu n'abazo babishyira amamiliyoni. Tujyane iwacu bama yanjye kuko nubwo baba barariho ntibaba barayamaze. Motari yaramubwiye ati mba nje tukajyana ariko ndi mu kazi pe ubwo hageze n'amahoro nanjye nabonye nazagaruka ntakoze tugasangira. Reka ngende tuzasubira ma nimero yawe nzaguhamagara umbwire uko bimeze kandi wihangane rwose. Motari yampaye nimero ye nawe yandikiye Fiston aragenda. Fiston nawe asigara areba nimero yamushikiwe muri telefoni aramuhamagara yumva nimero yavuyeho amwandikira ubutumwa bwamugeraho ahindura nimero nayo ntiyacamo. Yatangiye kwibaza ati use yaba yarahinduye nimero yarebye imiza papa we yarazihamagara nazo ntizacamo hamagariza mama we kuko yigira inama yo guhamagara umwe mu basore bari inshuti ze nubwo yararakajwe nuko nabo banze kumusura muri gereza ariko niyo yarayihamagaye ntiyacamo. Agihagaze areba mu manimero ngo arebe nibura ko yabona ihamagara anareba niba atibeshye wenda inzu yikaba itari uyubatse aho ngaho umuhanda baciye akabenda ari uko nyine atari kureba neza nk'umuntu uvuye muri gereza ari nakafungura rya cupa ry'inzoga yari yitwaje ngo atangire yinywereho ibiye rinini ritari mugwa mu mugongo amaraso atangira kuvirirana. Yarahindukiye ngo arebe aho riturutse kinongo kinini cyo kimuguye mu maso arahuma ahita agwa hasi arwana no kwikuba mu maso ngo yongere arebe. Akirwana na cy'abantu 10 baza biruka n'ibibando n'inkoni n'utunyafa abandi barandura imihembezo yari iri mu bishyimbo baramukubita bamukubita bavuga ngo kiracitse gicitse gereza bagikatiye burundu none kiracitse. Baramukubise amaraso arava barakomeza baramuhondagura. Yaratabaje ati basi mwambabariye ko bamfunguye ibyo muri gutekereza ko atari byo ariko nta numwe wabyitayeho. Bakomeje kumukubita kumva amajwi ya bamwe yaza ariko ntabone neza. Bakomeje kumukubita kumva amajwi ya bamwe yaza ariko ntababone neza kuko nyine amaso yaracyuzuye imitaka. Babonye bagiye kumwica amaraso yenda kumushiramo bamurekeraho. Bamwe muri bahise abona rya cupa ry'inzoga ari yaguze bahita barisangira bose uko ari 10 bahaho n'abandi bantu bari bahuruye barimazemo bahamagara motari ngo amugeze kuri polisi gusa nta motari numwe wabyemeye. Baravugaga bati ashobora kudupfiraho tukabizira mwamwishe nkana. Abari bamukubise nabo bati ukibwira ko badufunga se kandi yacitse gereza. Uyoboye ko wa mukobwa mwiza shaho witwaga Gentil twashyinguye twita ari icyo kimbwa cyamwishe iyaba twabaga tukisha ahubwo nabwo ntibadufunga turi gufasha leta. Abamotari bamwe bibuka go Gentil nabo bati rero mukirekera aho ngaho muhamagare kuri polisi bakisangiraho kuko nge nicyanyicarira kuri moto. Barabasubije bati tugomba kukijyanirayo. Bahise bigira inama yo kumuhambira bakamutwara ku igare bamuziritse cyane ko bamwe basaga n'abatangiye gusinda ya nzoga. Ni inzoga yakoreshwaga ifungura ndi mayoga bo rero bari bayinywereye aho. Kumwe bagenzi ingurube bagiye gutwara ku igare bayijyanye ku ibagiro na Fiston niko bamugenje. Ubashyize utubaho ku igare bamuhambira hejuru bagenda basunika bamwerekeza kuri polisi. Yasaga n'uwapfuye asa n'utari guhumeka amaraso yamwuzuye umubiri wose. Gusa bo bumvaga nubwo yapfa ari ntaribi bavuga bati n'ubundi yarakwiriye kuraswa. Iyo bamubona atorotse bari kumurasa nk'abandi bose twumva ngo bagerageje gutoroka barabarasa. Nuko leta ibabarira ikabafunga burundu ahubwo iki cyari gikwiye kuraswa ku munsi wa mbere kimara kwica Gentil none cyari kinayitorotse. Ukuntu Gentil yari akiri muto se sha uzabahungu bamukundaga uko bari bangana iyi mbwa ikaba ari imwica yaranamuteye inda. Aba baturage ntibari bazi ko David yagiye akirega icyaha kigakorwa kuri Fiston. David n'ubusanzwe ntiyaraziranye nabo mu bice byo kwa Gentil na Fiston bari barahuriye mu bukwe gusa. David yagiye kwirega nta muntu abwiye yewe na Valence umugabo wa Nicole wari inshuti ya Gentil nigeze ababwira ko ari we wamwishe. Yagiye kwirega nta muntu abwiye Fiston afungurwa yibwira ko buri wese abizi ariko nta makuru bari bafite. Abo bantu bamukubise bari abagore 3 abagabo 4 n'abasore 3. Baramutwaye abantu bose banyuragaho bakabazanya bati nyabo uwo muntu mwishe mukamutwara ku igare ninde nabo bagasubiza bati ni wamwicanye Fiston warucitse gereza. Ntimwibuka ko bagikatiye burundu bakakijyana kure aho bafungira ibyicanyi. Cyaturutse rero tukijyanye kuri polisi kigitoroka duhise tugifata. Nta muturage n'umwe wagiriraga Fiston impuhwe kuko bose bibukaga Gentil bakumva bababaye. Fiston ariko nubwo yasaga n'uwapfuye we yabashaga kumva nubwo imbaraga zari zashize abamurebaga nawe bari gukeka ko yapfuye. We mu bitekerezo bye bagavuga ati reka mbashimire ko mwari munyishe kuko nagerageje no kwiyahura ngo nsange Gentil birananira ariko muri hose mwakazanyishe maze kwihorera none mwari mubikoze ntarahisemo David. Ubu se basi mumenye ko ari wabikoze mwajya kumukubitira muri gereza ariko ubu namwe nabongeye ku rutonde
uko muri 10 nzabica. Ikibazo nuko munyongereye akazi n'imibare, nari kuzica abantu bake nkiyahura none mubaye benshi. Amakuru ko Fisto yacitse gereza akagaruka karitsiye yakwirakwiye ahantu hose yibagera no ku muryango wa Gentille. Abantu benshi bahise bakurikira abatwaye Fisto ku igare bagamije nabo kumukubita bavuga bati yapfuye ntawe utayiryaho, ariko bamugezeho basanga n'umurasa n'uwapfuye. Gusa bumvaga banahohora umurambo nawo bakawukubita koko niba yari yanapfuye. Bamwerekeza kuri polisi bagendaga baganira bati imbwa se shaho ukuntu yari igiye gukira. Inzu yacyo n'ikibanza babibariye miliyoni zibarirwa mu magana. Iwabo nuko bahise bapfa, ariko iriya sambu yabo yo ku muhanda mushiki we yigurishijemo mu miliyoni utabara. Ubu mushiki wazikenyereyeho azisangira n'umugabo mu mahanga yisangiye mu diaspora, none nacyo cyari kirije cyandara kandi cyarisha umuntu. Ibyo byose Fisto yabaga ari kubyumva. Yumvise ko ababyeyi be bapfuye ari muri gereza, yewe ntagire n'umuntu wamubwira ngo ajye gushyingura. Yibuka ukuntu bamukundaga nubwo bamwanze bakimara kumva ko yishe umukunzi we. Yumva kandi ko mushiki we yishakiye mu diaspora akigira imahanga, amarira atangira kumanuka ku maso. Abari bamutwaye barabibonye bati kipfushaga burya n'ikizima, bashatse kongera kumukubita ariko bamwe mu bagore babonye amarira ashotse batangira kugira impuhwe bati mumurekera mutamwica, ibyo mwakoze birahagije. Batangiye kugenda bamuririmbira indirimbo z'agashinyaguro bati cyari kije kureba aho bashyinguye Gentille ngo naho kiyatwike, cyari kije gukora iki ko wabo bapfuye, kije gitorotse, kije kwica abandi. Bari bafashe indirimbo yari igezweho muri iyo minsi, amagambo barahindura bakaririmba bigana injyana ariko bavuga kuri Fisto. Fisto yageze kuri polisi yenda gupfa, uretse ko yumvaga babajwe nuko yapfa atihoreye gusa, kandi agangayikishwa nuko noneho naramuka akiza azaba afite akazi kenshi kuko abo kwica bari biyongereho abantu barenga 10. Abo polisi burya nabo ni abantu bagira amarangamutima. Bakibona Fisto bahise baza biruka bareba ukuntu yaviriranaga, abaturage bamufite bishimye abandi barakaye kubera ibyaha yasize akoze nk'uko bari babizi, bahita bamuzitura vuba vuba nta muntu n'umwe bavugishije, bahita bahamagara ambulance uwo mwanya, yewe umupolisi umwe wari umusore bari bumwijyanira. Bari bamenye amakuru yuko hari abaturage bakubise umuntu bakamuhambira ku igare ngo kuko yaracitse gereza, ariko ntibari bazi ko yakubiswe bigezaho ho kumwica. Wa mumotari wari waje atwaye Fisto yageze imbere agenda gake gake ngo arebe ko yabona umugenzi wo gutwara. Yumva amakuru yuko Fisto yaje atwaye yahise akubitwa hafi kumwica bamuziza ko aturutse gereza kandi bamubeshyera. Yatekereje gusubira inyuma ngo ajye kumukiza, yumva nawe bamukubita. Fisto yari yamubwiye ibintu byose uko byagenze kugira ngo afungwe. Motari yahise ahagarara abaza umuntu wari umaze kuvugira kuri telefone ibibaye kuri uwo muntu, nawe aseka ati ngo barakivunaguye bagitwara ku igare nk'ingurube igiye kubagwa. Uzi ko kishe umukobwa utwite sha none kinacitse gereza, ahubwo iyo bakica nacyo babaye ibigwari pe. Gereza si yakimarira iki ko cyazica nabo bafunganye. Motari yagize agahinda, wamubariraga iyo nkuru arabibona ahita akomeza agira ati umva umuntu wese byamubabaza nukuri uriya mukobwa yarakiri muto. Motari yagize agahinda, wamubariraga iyo nkuru arabibona ahita akomeza ati umva umuntu wese byamubabaza nukuri uriya mukobwa yarakiri muto. Motari yaramubwiye ati mugabo reka ngende ndumva iyo nkuru ibabaje. Uwo mugabo yagize ngo Motari ababajwe n'urupfu rwa Gentille nubwo koko narwo rwamubabaje, ariko by'umwihariko yarababajwe na Fisto yarazanye kuri moto bahuje urugwiro. Motari yarabizi ko Fisto yarenganye kandi akaba yafungwaho gucika gereza. Umwanya bamaranye ntacyo atari yamubwiye, yahise amagara kuri polisi aho bari bajyanye Fisto abamenyesha intandaro ya byose. Kuri polisi nabo baricariye bati nibamuzane, niba batamukomerekeje cyane tubasobanurire tubace n'amande yuko bihaniye. Niyo mpamvu rero bakimara kubona Fisto bahise bamwirukanyiriza kwa muganga. Umwe mu bapolisi b'abakobwa ari mugufi kubona ariko utamwita mugufi ariko nyine ari we mugufi mu bandi, akaba umukobwa wiraburaga cyane bikabije, yahise abasekera ati murakoze kumutuzanira, nimwinjire mwicare hano tube tuganira, mwinjire mu nzu ndaje tuvugane, mwese uko mumuzanye ntihagire n'umwe ugira haje. Yahise azana n'abandi bapolisi b'abakobwa, hanyuma bakinga urugi bari binjiremo abaturage bari bazanye Fisto, barimo bamukubise bakamutwara ku igare n'abari bahuriye gusa. Hagati yabo bari kwivugisha bati wahasanga batanaduhembye, erega icyaha yakoze iyo tutamufata n'ubundi leta ari gutumaho kumuhiga, kandi birashoboka ko bafunga abari bashinzwe gereza yararimo. Ikindi kandi iyo mubona atoroka bari guhita bamurasa. Bivugishaga ibyo byose batazi ikigiye gukurikiraho. Abo bapolisi b'abakobwa bageraga ku 8 bakuyemo imbunda bazibatunga mu maso. Wa wundi wirabura mu gufata isingire n'umwe numva atatse cyangwa ngahumeke cyane. Nta wemere gukorora no kubura umutwe, mwubame hasi cyangwa tuyabamishemo. Bose bahise baryama hasi, baba abagore, abagabo, abana, inkumi, abambaye neza n'abambaye nabi, hanyuma benda inkoni babiraramo barabakubita. Gusa bakubitaga ku bibuno gusa, batangiye kubukubita nka saa 8, saa 12 zigera aribwo barekeyeho. Nibyo ko inkoni zo ku kibuno nizica, ariko barangije kubukubita nta n'umwe ukibasha kurira ngo abone amarira. Bari babaye ibinya, gusa babukubitaga nabi, bakabukubita iminota nka 30 bataruhuka, bagafata pause y'iminota 10 bakongera bakabakubita. Bamaze kubakubita amasaha ni yose, babasabye kwicara ku ntebe ariko bamwe kwicaza ikibuno birabananira.
gusa amahirwe yari arimo nuko nta mwana wo munsi y'imyaka 15 wari urimo, kandi n'aba 16 kugera kuri 18 bari bashyizwe ku ruhande rumwe bari gukubitwa kwabo. Babasobanurira ko Fiston yarenganaga, ko wakoze icyaha ari uri muri gereza, bababwira ko atatorotse. Nubwo bari bakubiswe cyane, bamwe batangiye kumva ko gukubitwa byari bikwiriye, batangiye kumva bagiriye Fiston impuhwe, hanyuma polisi irabarekura bagenda bacumbagira bashima ku bibono. Bwari bwije gusa batashye bavuga bati tugomba kuzinduka tukajya kureba uko yakangutse. Biyemeje kumusaba imbabazi uko byagenda kose kandi bakamugemurira. Baravugaga bati zo dukubiswa ni kimwe cya 10 kizo twamukubise. Iryo joro abo kwa Gentil barabimenye, bamenye ko Fiston burya yarenganaga. Icyari gikurikiyeho ko ari kumenya neza uwishe Gentil. Gentil yarafite murumuna we basaga 100%. Uwo murumuna we yabwiye se na nyina ati erega koko Fiston yararenganaga, narabibabwiye mwenda kunyica, nshatse kumusura muti muzanyica nimubimenya, none muramwahise wishe Gentil. Ubu se ntaba yarabinsobanuriye kera koko nagiye kumusura. Iwabo habaye intonganya iryo joro, murumuna wa Gentil witwaga Sifa akomeje gusigana n'ababyeyi bapfa ko banze gusura Fiston, nabo bamubwira ko ari akagoryi katumva ko gupfusha umwana bimera, nawe agahindukira akabatuka ati ni mukuru wanjye ntimuzi ko gupfusha mukuru wawe bimera. Barekewe gutongana ari uko ibitotsi bije, Sifa yiyemeza kubyuka ajya gusura Fiston, gusa n'ababyeyi be noneho bari bemeye kujya kumusura mu bitaro. Fiston akigezwa ku bitaro yasaga n'uwenda gupfa n'ibyo, ariko ntiyari yaguye muri koma. Yaburaga imbaraga zo kuvuga, ariko yashoboraga kumva ibimuvugirwa iruhande. Bari bamuvunaguye atabasha kwihindukiza, aryamye agaramye, yashyizwemo serumu na sonde. Gusa we nubwo yarameze gutya yari ari kwinogereza imigambi y'uko zica abo yashyize ku rutonde. Yageze ahagwa ku gitekerezo cy'uko azabigenza. Yibutse ko ari umusazi uvukana na se wacuruzaga imiti itandukanye, akaba yaragiraga n'iyatuma umuntu ashiramo umwuka mu gihe runaka nubwo yaba yavujwe bishoboka. Yanatekereje gushaka abasore b'ibirara muri quartier bakaba batangira uwo batumyeho, bakamwica nijoro akabahemba akayabo. Yatekereza ko byanze bikunze imitungo yabo yose itagurishijwe, avuga ati nagurisha umurimo umwe nkawukoresha mbishyira nabo bakamporera. Akimara gutekereza kuri uyu musaza no gutekereza ko yakoresha abandi mu kwihorera, noneho yumvise atangiye gukira nubwo yarakiri muri iyo mimerere. Icyakora yashoboraga kureba ukabona ari muzima, uwamuvugisha akaba yamwumva ariko atabasha kumusubiza kubera ijwi ritapfaga gusohoka neza. Wa mupolisi wari wamugejeje ku bitaro yaramuvugishaga ariko Fiston ntabona uko amusubiza. Yaramubwiye ati hangane musore, bari abantu bagoye ubusa rwose. Wararenganye kandi nanjye nubwo ubona ndi umupolisi, ariko sindakorerwa na kimwe cya 10 cy'akarengane wakorewe. Ndabizi nubwo utari kubasha kuvuga ariko basi uranyumva. Rero reka nkwegere nicara aho ubasha kundeba. Yarahagurutse ku ntebe ahagarara iruhande rwa Fiston. Fiston nawe yitegereza mu maso ho umupolisi wari wamuzanye kwa muganga, atangira kwivugisha mu mutima ati komeza ingirije mu ntuzi icyo ndi gupanga. Ndabizi nawe uri mu bazampiga amabara ngiye gukora namenyekana ntabarangije. Ibyago byanjye nuko mwamvumbura ntamaze guhitana abantu bose barimo n'abo polisi mukorana bajyanye kuri gereza. Ariko keretse nimufunga ivu ryanjye kuko esanse yo nzayigura mbere. Nzajya nica uwa mbere mite njya mu nzu nzaba narakodesheje, dore yanjye yanyuze mu kaburimbo barayisenya. Nimuza gukomanga niyo nzahita nitwikiramo. Ikibazo nuko inzoga yanjye bayinyweye, ariko nzagura indi ku buryo nzajya nywa ngasinda cyane kugera kuri rwa rwego nakwitera icyo masimba bari. Uwo mupolisi utaruzi ibyo Fiston ari gutekereza bahuje amaso, amwereka ko amufitiye impuhwe nyinshi, hanyuma akomeza amubwira ati kuva nabaho n'ubwa mbere nabona umuntu ahuye n'ibibazo bingana bityo akiri muto. Ibaze gufunga uzira ko wishe umuntu utamwishe, noneho umukunzi wawe anagutwitiye, yishwe n'umusore w'inshuti ye, ukabuzwa uburenganzira bwo kumushyingura, ugafungwa irwanyu barapfuye. Fiston yahise akanura amaso nubwo yari yumvise abantu bavuga ko abo bapfuye, ariko noneho yabihaye umwanya mu ntekerezo ze ati ko nasize ari bazima se, bakomeye bishwe n'iki, bapfuye ryari. Gusa niyavugaga nyine cyane ngo umupolisi yumve, yabaga ari kubitekereza. Umupolisi yakomereje ati noneho ugafungurwa na mushiki wawe umwe rukumbi yarashakiye imahanga, inzu yawe n'imitungo y'iwanyu yaragurishijwe hafi ya yose niba atari na yose, wagera muri quartier abantu bakumva ko turotse gereza bakakugenza barya. Ni ibibazo bikomeye pe. Umusore, nasomye dosiye zawe nsanga witwa Fiston. Ariko Fiston, ibi bintu ntibirambaho na rimwe, gusa ngerageza kubyiyumvisha. Nukira nzakubwira inkuru ijya gusa n'iyyawe y'ibyabaye kuri murumuna wanjye, niyo mpamvu byambabaje cyane. Sinibwiraga ko ari inkuru y'ubuzima yambabaza nk'iyawe. Nihagira umuntu uza kukurwaza ndagenda, ariko ntuzave mu bitaro tutavuganye. Bakigusezerera uzahita unyandikira message cyangwa umpamagare umbwire ko ari wowe, nzagufasha uko nshoboye ubona aho uba n'ubutanahafite. Fiston akibyumva mu mutima yise avuga ati ibaza ntabye kubana nawe, kaba kabaye namwe imbunda n'amasasu yasinziriye, nkabyuka kare nkajya mu ngo z'abantu nifuza kwica, nkarasa nka 5 bya 6 nkaryerasisha bagasanga napfuye. Mu gitondo cya kare cyane murumuna wa Gentil yahuriye na Nicole na Valence, babandi Gentil yari yarataye ubukwe agahurirayo na David wahise umukunda. Gusa ba Nicole na Sifa bahahuriye batabipanze. Nicole na Valence bumvise amakuru y'uko Fiston yafunguwe, ko yarenganaga, katari we wishe Gentil, ko yafunguwe akagirirwa nabi akaba ari mu bitaro, bituma bazinduka ngo n'abashoboye kuvuga basobanure neza uwishe Gentil uwo ari we. Ntibari bakamenye ko ari David.
mu bo Fiston yatekerezaga kuzica nubwo atari yakamwemeje neza ni Valens, kuko ari we wari waratumiye David agahurira na Gentille mu bukwe bwe, bigatuma David agirana ubucuti na Gentille, ari nawe wamwishe yagambiriye Fiston kugira ngo Fiston napfa David asigarane Gentille. Babanje gusuhuzanya bagihagaze mu muryango berekeza aho Fiston yaragaramye ari kureba umupolisi mu maso, umupolisi nawe ari kumwihanganisha. Sifa Nicole wari ufite akana k'agahinja ka kabiri na Valens bageze imbere y'umupolisi baramusuhuza, gusa Fiston ntibari kubona uko bamusuhuza uretse kumupepera. Baganiriye n'umupolisi uko ibintu byose bimeze, biyemeza kumurwaza Sifa ku manywa, Valens nijoro Nicole akagemura. Umupolisi yarabashimiye asigana imbere y'abasaba ko bazayiha Fiston akimara gusezererwa akamuhamagara wenda akagira icyo amufasha. Sifa yasaga na Gentille neza neza, wenda akiri muto ntibasaga neza, ariko imyaka yaragezemo icyo gihanganaga niyo Gentille yari arimo ubwo yapfaga, kuko Gentille yamurushaga imyaka 4 kandi ntiyari igiye gushira apfuye. Uko Gentille yari ateye, uko yasekaga, uko yavugaga, byose byari byarasigaye muri Sifa. Sifa yagiraga ikibazo cyo kwitiranya na Gentille, umuntu wabaga utamuheruka hari ubwo yamuhamagaraga ati Gentille agahita yigarura ati mbabarire birancitse, nako Sifa erega murasa kandi ukomeze kwihangana. Fiston yarabimenyere ko Sifa asa na Gentille, nubwo yabonaga asigaye asa nawe hafi 100% ugereranyije na mbere. Uko iminsi yagendaga yicuma niko Fiston yumvaga gori agatege, yarebaga Sifa akishima kuko yamwibutsaga inseko nziza ya Gentille, ariko rimwe na rimwe ikamubabaza yarotaga ari gukora Gentille kunda amubaza ati ubuso uzabyara umuhungu cyangwa n'umukobwa. Agahita abona noneho Gentille aryamye ku gitanda yapfuye, abapolisi bakamutwara nk'umwicanyi nawe atarasobanukirwa neza ikimwishe. Ibi bitekerezo byakomeje kumuganza, akomeza kubona Gentille mu bitekerezo no mu nzozi, asaba umuganga kumurekura agataha kuko yumvaga yakizemo gake bitewe n'umujinya n'umutima wo guhorera Gentille yari afite, kandi yumvaga igihe yihaye cyo kuba yamaze kwihorera kiri kurenga. Nta serume yari ikimurimo, yarasigaye yitambika sonde zaramukuwemo, asigaye yicara neza, uretse ko yageragezaga kugenda bikamunanira akagendera ku kabanda agiye kwiherera. Yasabye Sifa guhamagara muganga aramubwira ati muga ndumva nakize mu ndeke ngende ntahe. Muganga aramubwira ati ariko rero wibuka ko nubwo wifuza gutara amafaranga ugomba kwishyura ntabwo wavuriwe ubuntu. Fiston yumvaga ko batarenze 50,000 ahita amubwira ati none se kuba ntarabishyura nicyo gituma mungumisha hano kandi narakize. Muganga yaramubwira ati si ibyo, ahubwo nuko njye kwitaho mbona utarakira, urabizi ko abishyura bishyira hariya hanze sinjye baha amafaranga, ahubwo nagira ngo niba wifuza gutaha utangire ubitekerezeho kuko ubu ngiye gutangira nsuzume ko wakize koko. Muganga yise amusaba guhaguruka, Fiston arahaguruka. Muganga aramubwira ati genda wituve hano ugere hariya. Fiston arahagurutse aratitira yihagarara atera intambwe agerageje kwihuta amanuka nk'ugiye kugwa hasi, gusa uwo muganga aramucunga agahita asimuka aramwegamiza ntiyagera hasi neza cyane ko nawe yari umusore ufatika. Muganga aramubajije ati urumva umeze utese? Undi nawe aramubwira ati ndumva ikizengerera cyenyishe mbese umutwe urandiye. Muganga yarongera aramubaza ati none se ko kurifuza guhita utaha nona? Fiston ati mundeke nahe nzagenda amenyera. Muganga yise abona ko byanga bikunda Fiston afite ikibazo mu mutwe kuko ntabwo byumvikanaga ukuntu umuntu yifuzaga gutaha adashoboye no kwigenza. Yarabibonaga karembye ariko akifuza gutaha. Muganga yise amubwira ati niba wifuza gutaha rero ubanza umenyere kugenda wemye, noneho gukoresha kandi kazamini kamwita utaha. Hari ku manywa hakiri kare, Fiston arwajwe na Sifa nk'ibisanzwe kuko nijoro Valens wahageraga kandi ntiyazaga buri munsi. Rimwe na rimwe Fiston yararaga wenyine. Muganga amaze kugenda Sifa aramubajije ati kuki wifuza gutaha udakize Fiston? Urabona utarembye? Mbabarira rwose utazongera kuvuga ko wifuza gutaha, abaganga nibo bazagusezerera. Ahubwo dore umaze gutora agatege gake wazahamagara Nicole na Valens hakiri kare bakaza hano nyine ukadusobanurira wishe Gentille nuko ibintu byose byagenze. Fiston aramubwira ati nimureke naye nyine ajye kumubereka muri gereza afungiwe, mbibasobanurire mureba wenda azababwira n'ibindi nanjye ntazi, cyangwa muzajye mwenyine abibabwire nge nzabaho urwandiko muzamushyira nzahabarangira. Urwo rwandiko Fiston yumvaga azashyira amazina y'abantu bose azaba amaze kwica bafitanye isano na David, hanyuma mbere yo kwitwikira mu nda akazaruha Sifa, Nicole na Valens bagiye kumureba muri gereza, bakarumuhana wagafunga umutima umenetse azi ko ari abantu be bapfuye barengana kandi akaba atarabonye ko abashyingura nk'uko yishe Gentille n'uwo yari atwite barengana. Fiston nabona ko abashyingura ari muri gereza. Sifa yaramwegereye amufata ikiganza aramubwira ati Fiston utangiye kugenda ugarura umubiri, isura yawe yarongeye iba nziza nka kera utarafungwa kandi nukiri uzarushaho kuba mwiza. Wikwihutira gutaha, ibyo ukeneye byose nzakomeza mbikore ngire mukuru wanjye Gentille. Ndabizi uramukundaga kandi nawe yaragukundaga, yari yarakudukundishije iwacu twizera nk'umukwe, ahubwo mboneraho gusaba imbabazi, ni ukuri habayeho kutamenya, ntitwari tuzi kurengana. Sifa yararize amarira atangira kugwa kuri cya kiganza cya Fiston yarafashe. Fiston yumvise amarangamutima azamutse. Gentille niwe wari uheruka kumufata ikiganza ari umukobwa akamurira mu maso muri ubwo buryo. Yumvise nawe agiye kurira avugana ikiniga ati Sifa mbabarira udatuma nanjye ndira. Yaregutse nubwo yari arwaye afata agatambara anagura Sifa amarira ahita amuhobera. Sifa akomeza kurira ku rutugu rwe aramubwira ati Fiston
iwacu bahora bicuza kubera urwango bakwanze Gentil akimara gupfa bakavuga ko ari we wamwishe bakurenganye, none bibaza niba uzabababarira. Nukuri nabo mbasaba imbabazi kandi hari byinshi bazakubwira njye ntabona aho mpera. Fiston yamurebye mu maso aramubwira ati Sifa, humura tuzajyana iwanyu bashimire kuko sinavuga ko nzababarira kandi ari nta cyaha bakoze. Nzabashimira ahubwo ko bakohereje ukaza ukandwaza uri umukobwa amanywa y'iminsi yose maze hano. Uwanuteyeho nibwiraga ko bari inshuti zanjye kandi sinzi niba banazi ko ndwariye hano. Ahubwo mbabarira ukomeze umutima ugabanye kurira nkwereka ibyo dukora. Sifa ati ngaho mbwira dukora iki? Fiston turabona ko wishe Gentil yagihari. Uwamwishe n'umwe ariko nawe afite abo yakunze, umuryango n'inshuti ze barahari. Waretse tugahorera mukuru wawe Gentil kumfashije aribwo twabikora vuba. Sifa yahise amubaza ati kumva se afunzwe twabikora dute? Njye ndumva Imana ari izamuhorera. Icyo dukwiriye gukora ni ukuva mu gahinda tukiteza imbere, n'ubundi igifungo cya burundu kirimo ibyo twifuza kumukorera byose. Njye simbona ko kwihorera kwiza ari ukwica umuntu, kuko uwapfuye abaruhutse ingaruka z'urupfu rwe zikagera ku basigaye ku isi. Twamwica se? Tumwishe twaba tumuruhuye, nubwo ntazi nuko twabikora ari muri gereza, cyangwa ndihuse hari ubundi buryo ushaka kutwihoreramo. Fiston ati ibyo kumwica ntibirimo, ahubwo twakwica inshuti ze nawe akazafungwa afite agahinda ko kuzibura. Sifa yahise amucecekesha ati Fiston, n'ubundi Gentil yarapfuye, uko twakwihorera kose ntitwamuzura, ahubwo natwe twaba turi kwica, kuko burya umutima wo kwihorera birimo no kwica ugirwa n'uwapfuye ahagaze. Ntunyumve nabi, nubwo wakundanaga na Gentil ariko ntangize uko ndi murumuna we, nanjye narababaye bihagije, ariko njye sinakora ibintu byamfungisha. Ibaza agahinda ko kuba wakundaga ukagira no gufunga uzira ko wihoreye. Icyiza nuko wabyikuramo niba unabitekereza. Fiston yahise yongera aramuhobera aramubwira ati Gentil nako Sifa, umbabarire nanjye nari mbitiranyije. Nukuri sinshaka kwihorera ariko njya mbitekerezaho. Nishimiye ko wowe utabitekereza, nanjye humura simbitekerezaho cyane. Fiston yaramubeshye kuko yifuzaga kwihorera, gusa nanone yagarukiye Sifa kuko yari yarateganyije uburyo yabikoramo, akabarwa ntihagire umenya uwabishe cyangwa akabica akoresheje abandi bantu, hanyuma akitwikira mu nzu nubwo yazabitariye. Ibyo kwiyahuza umugozi yumvaga byamubabaza cyane kuko atifuzaga ko hagira n'ubona umurambo we nyuma yo kwihorera. Ariko Sifa we nubwo ari kumufasha ntiyari kwitwikira mu nzu cyangwa ngo yiyahure. Mu buryo bwo kumujijisha yahise amubwira ati Sifa, reka mbikubwire rero, Nicole na Valence tuzaba tubibabwira. Nta n'amatsiko ufite se? Ushaka gutegereza ba Nicole? Sifa yarishimye ati mbwira nta kibazo. Fiston aramubwira ati umusore wishe Gentil yitwa David. Bifotoje amafoto menshi nuko narebye muri telefone yanjye nkaba ntamubona. Sifa ati David? Fiston ati niwe, bari inshuti cyane. Sifa ati mbwira uwo David uwo ari we, ahubwo hari ikintu utazi. Telefone ya Gentil iracyari mu rugo, amafoto yaracyarimo, ayari kumwe nawe n'abandi basore b'inshuti zose aracyarimo. Wasanga n'uwo David arimo kuko tutamuzi, uretse ko ari mama yibitse. Fiston aramubwira ati none se wagiye mu rugo ukayizana ko atari kure? Dore haracyari kare, wayizana nkakwereka David ndabizi harimo amafoto ye. Sifa yaragiye, Fiston asigara mu bitaro wenyine. Yasigaye yumva asa n'uwari uri kumwe n'umuntu udasanzwe, yumvaga yarazundutswe abantu bose cyane cyane ab'abakobwa. Ariko Sifa akimara kugenda atangiye kwibuka ukuntu yariraga amushyize umutwe ku rutugu, akibuka ukuntu yamufataga ikiganza, atangira kumva asa n'uzuye mu bihe yabaga ari kumwe na Gentil. Uwo mwanya yatangiye gukumbura Sifa, kumva atinze kugaruka kandi aribwo akigenda. Yaravugaga ati uyu mukobwa ni mwiza nka Gentil, aramubiye numva atandikura. Iyaba yaratangiye kumubera kera mba narakize vuba, ubu mba naramaze no kwihorera. Sifa nawe ntiyatinze, gusa mu kugaruka yazanye n'ababyeyi be Nicole na Valence. Fiston akibabona yaratunguwe, yumvaga ko Sifa aragaruka wenyine. Sifa akimara kumva ko Fiston agiye kumusobanurira ibyo wishe Gentil ari we David, yahise abibwira ababyeyi be nabo bifuza kujya kumva ibyo bintu. Sifa yanababwiye ikiganiro bagiranye cy'uko Fiston yifuza kubashimira, dore ko nabo bishinjaga amakosa bashaka kumusaba imbabazi, bituma bazana nawe bihuse. Yahise ahamagara Nicole na Valence arabibabwira, nabo bamubwira ko bafite amatsiko batacika iyo nkuru. Baganirije Fiston nawe arisanzura arirekura atangira gutera inzenya nka kera atarafungwa. Bageze aho bamubaza uwo David uwo ari we nuko byagenze kugira ngo aroge Gentil. Nubwo bari bazi ko David yemeye icyaha agafungwa, Fiston agafungurwa, ariko ntibari banazi ko buryo wari ugambiriye ari Fiston aho kuba Gentil. Fiston yababariye inkuru mu ncamake agira ati murabizi ko nakundanaga na Gentil cyane, yewe twitegura no kubana. Twari tumaranye imyaka 3. Twari twaracitswe birangira asamye, ibyo rero bituma duhita dupanga imigambi yo kubana vuba. Atwite nibwo yambwiye ko hari inshuti ye yitwa David ashaka kunyereka. Kwa David se kure cyane uretse ko nyine mutapfa kumumenya. Gusa Nicole na Valence bo baramuzi. Akivuga ko bamuzi bahise batungurwa bati koko se turamuzi? Fiston ati mwe mu ntega amatwi gusa, David ari inshuti yanyu y'amagara kuko yahuriye na Gentil mu bukwe bwanyu. Valence na Nicole bahise bavuga bati ni David tuzi se? Barebanye mu maso baravuga bati wasanga atari we koko. Nta nubwo tumuheruka kandi yagiye atatubwiye. Hashize amezi arengane, nako nayo ahubwo ni make tutavugana. Twahamagaye nimero ye ntiyacamo. Ababyeyi ba Gentil bati natubwire twe ntituzi n'isura ye, mumufashe mu mudusobanurira. Fiston akomeje amubwira ati nyine umusore twahidujwe na Gentil duhita tuba inshuti. Gentil yambwiye ko bahuriye mu bukwe bwa Valence na Nicole kandi muri buko ukuntu Gentil yari inshuti ya Nicole cyane.
Njye rero nirindaga kwivanga mu nshuti za Gentil cyane kuko yambwiraga ko ubucuti bwabo ari ubusanzwe. Sinari nzi ko David amukunda kandi nanjye sinari mbyitayeho, nari mbizi ko Gentil atanendekaga cyangwa ngaca inyuma. Gusa mu nshuti zose z'abasore David niwe wampamagaraga akansaba ko duhura ndi kumwe na Gentil, nkagira ngo kuko ni inshuti yanjye nanjye. Inshuro nyinshi twahuraga na Gentil adahari tukaganira, ariko sinari nakageze iwabo. Ku munsi byose byabayeho rero twari twapanze gutungura Gentil agasanga twamutekeye. Gentil yaje iwanjye asanga koko njye na David twateguye ibintu byose. David yabanje kuzana ibyo kunywa, ibirahure bibiri cyanjye n'icya Gentil, nawe ajya mu cyumba ajya kuzana iki. Nasigaranye na Gentil. Gentil nawe kunywa ikirahure cye yinywera icyanjye avuga ati ubwo twatetse kandi ari we wari kubikora, ngo nawe arakora ibyo nari gukora nkwe n'ibyo nari kunywa. Niko yahise afata ikirahure cyanjye arakinywa, akikinywa David nawe ahita yinjira asanga umukobwa amazemo fanta. David yaratetiye ikirahure na fanta yarazanye biramucika, atubeshya ko ari susumira. Uwo mwanya yise azana impamvu z'urwitwazo atubwira ko iwabo habaye ikibazo kagiye gusubirayo. Gusa yabanje kuntera telefoni yiyandikira bwa butumwa yasomye igihe mfungwa ndi kuburana, akavuga ko ari njye wumwandikiye mubwira ko mpaye Gentil umutukuramo inda. Nuko mutaje mu rubanza ngo nimushaka kongera no kumbona, muba mwarabyumvise kandi mwaramubonye kuko yari umutangabuhamya w'ibyo yanshinjaga. Yabwiyandikiye akimara kubona ko Gentil yanyweye uburozi yari yangeneye, ahita abusoma muri telefoni yanjye kugira ngo azabone uko anshinja afite n'ibimenyetso. Ageze mu rugo yongeye kunyandikira asa n'uri gusubiza bwa butumwa, ansaba gushaka umuganga avuga ko uwo muti wamuhitana. Yahise ampamagara ambwira ko uyobye ngaraza kunsobanurira, nanjye ndamwihorera nigumanira na Gentil twigumira mu byacu. Nibwo Gentil yambwiye ko ibitotsi bimufasha akajya kuryama, yamara kuryama abapolisi bagahita baza bakaba ari bo babona ko yapfuye mbere yanjye, uwo mwanya bakantambikana. Maze imyaka 3 n'amezi nkangaye David yaje kwirega, nabwo bamfungura ashize iminsi myinshi nako n'amezi, kandi umunyabyaha yarigaragaje. Nari narafungiwe avuga gereza, akomeza avuga ati ntimwari kubimenya kuko nafunguwe nta muntu bizi, David afungwa nta muntu bizi. David rero ubwo yazaga kwirega yavuze ko yifuzaga kunkura mu nzira kugira ngo asigarane Gentil kuko yamukundaga. Gusa nimuhumure bazamuzanaho icyaha cyabereye aburanishwe kuko buriya nubwo afunzwe ariko ntarakatirwa, ngo haracyakora iperereza amayi niko babyita. Uwo mwanya Sifa yerekanye ya mafoto ayamwereka amufashe ku rutugu. Fisto yumvaga ari byiza kumva uko Sifa mukoze hari igihindutse mu mubiri we. Fisto, Nicole na Valence batangiye kuyarebamo bakajya babwira Sifa n'ababyeyi bati dore nguyu David. Na yandi y'ubukwe barayerekanye berekana David na Gentil babaherekeje. Bari batunguwe ntibumvaga ko burya ari David bari bazi wakoze ibyo byose, bo bibwiraga ko ari undi David. Agahinda karabishe, ariko mu buryo bwatunguye Fisto ababyeyi be baravuga bati Imana izamuhorera nawe azabyishyurira muri gereza, nta kundi yaraduhekuye. Fisto yumvaga ko bagiye kuvuga bati tuzihorera ariko ntibabivuga. Nicole yunganiye ababyeyi ba Gentil bababwira ko Imana izamuzura, ariko David we kazamushyira ku ruhande rwe nikamurimbura burundu. Sifa yarikuye Fisto amukura ukuboko ku rutugu, Fisto yumva bihiwe nabyo. Buri uko Sifa yamukoragaho yumvaga atamurekura, gusa akirinda kubimwereka. Yahise ababaza uko byagenze ngo inzu yisenywe, ababyeyi be bapfe, mushiki we ajye mu mahanga n'ibindi. Sifa niwe wamusobanuriye. Yaragize ati rero ukimara gufungwa abantu barakareba ababyeyi bawe cyane, bagahora babatera nijoro bavuga bati mwabyaye umwicanyi, bati tuzica umukobwa wanyu, mwumva ko gupfusha umukobwa bimera. Amahirwe mushiki wawe yagize nuko yigaga mu mujyi. Sifa yararize arangije kurira avuga n'ikiniga ati Fisto, ababyeyi bawe bapfuye batarwaye. Mushiki wawe yavuye mu mujyi aje mu biruhuko asanga bamaze iminsi 3 barapfiriye mu nzu, nta muntu n'umwe winaho bizi. Bose amarere bazinze mu maso, yaba Nicole, Valence n'ababyeyi ba Gentil. Sifa yarongera amuhobera aramubwira ati utubabarire so umuryango wacu wabikoze, ahubwo n'abasore bakundaga Gentil. Nubwo nta muntu n'umwe wafunzwe azira kwica ababyeyi bawe, ariko njye mpora nemeza ko bishwe na. Yahise avuga amazina yabo, akomeza avuga ati kuko bose Gentil yari yarabakatiye kubera wowe. Akimara gupfa rero bakajya bavuga ko bazica mushiki wawe. Sifa yaratangiye kuvuga ibintu bidahura, asa n'uwacanganyukiwe. Ababyeyi bahise bapfukama baravuga bati wihangane Fisto, ababyeyi bawe bazize urupfu rw'umukobwa wacu kandi atari bo babigizemo uruhare, ngo nuko ababishe bifuzaga ko uzahora nawe wabajwe nuko bakwiciye umuryango. Bafunzwe amezi 3 babakoraho iperereza, barongera barabafungura kuko ngo nta kimenyetso cyo kubihamya cyabonetse. Fisto kwihagararo byaramunaniye, ikiniga kirazamuka, amarira aragwa, ageze ahatangira kurira ijwi risohoka. Baramufashe bose bamukora bamubwira bati ihangane, gusa ntacyo byatanze yakomeje kurira. Baramuretse ararira, hanyuma arangije arababaza ati none se muzaho abasore batuye? Yumvaga ari bazaheraho umugambi wo kwihorera. Barahamurangiye ariko batazi impamvu bababajije, yewe bamubwira amazina n'imiryango baturukamo. Fisto noneho yahise abaza Nicole na Valence abakobwa bose baba barakundanye na David, avuga ati uko ko yaba yarakundanaga akanyicira umukunzi, ko yifuzaga Gentil se yaba yaragize iyo myaka nta muntu barakundana. Nicole na Valence nabo bamubwira 3 bibuka, bamubwira agace David avukamo, ababyeyi be, abo bavukana n'abandi bafitanye isano nawe. Bo bibwiraga ko bari kuganira, ariko yabaga ashaka kumenya neza bagomba kuzica ntazabasanga.
noneho yahise ababwira ati ngaho rero mumbwire uko inzu yanjye yasenyutse, mumbwire uko byagenze ngo mushiki wanjye simusanga inaha, iby'ababyeyi byo muzanyereka ko mwabashyinguye njye kurira ku bituro byabo nta kundi, na Gentil nyine muzahanyereka wenda naruhuka. Sifa yakomeje kumusobanurira ati ndabizi neza wafunzwe inaha bavuga ko bazanyuza kaburimbo, inzu zose yashoboraga kugonga barazisenye, mushiki wawe niwe wari uhari bamuha amafaranga y'ingurane, iwanyu bo bari barapfuye yaragurishije ibintu byabo hafi ya byose. Ikiza nuko nagushakira nimero yo kazamuhamagara kuko akimara kugurisha ibintu byose yahise ajya mu mahanga. Amakuru yuko yashakanye n'umugabo n'uwo muntu ndaza gusaba nimero wayakwirakwije inaha ngo baravuganye mubwira ko yashakanye n'umudiaspora. Nuko bimeze. Bakomeje kuganira bageza nka 2:00 z'ijoro batarataha. Valence niwe wari ugiye kuharara. Hashize iminsi Sifa ari umurwaje, dogiteri yabwiye Fiston ko agiye kumusezerera, amusaba kuba yitegura kwishyura ibitaro. Sifa yamuhaye nimero wa mupolisi yasize kubw'amahirwe hitecamo. Yamubwiye ko agiye gutaha amwemerera kumwishyurira ibitaro, ariko amusaba kuzamusura nabona umwanya kumubwira ya nkuru ya murumuna we. Fiston yishyuye ibitaro ariko abura aho kwerekeza. Sifa yamujyanye iwabo, Fiston ahageze bamwakira neza, bamuha ibyo kurya n'ibyo kunywa kandi bamwereka icyumba barimo mu gihe agishakisha haba. Sifa yamuhaye nimero ya mushiki we, amwandikira kuri WhatsApp amusobanurira ibyamubayeho byose, nawe amwemerera ko mu kwezi kumwe azaza kumusura akanamusaba imbabazi z'uko yamutereranye, ndetse akanamwiseguraho kuko yahise apfusha ababyeyi babo bose ku munsi umwe, nabyo ntagiye kubimubwira wenda ngo abimenye. Umunsi wa mbere Fiston avuye mu bitaro akarara kwa Sifa. Sifa yaramuganiriza, bareba amafilime, baryama bakerewe. Ku manywa biri bashakisha inzu Fiston akodesha, birangira bayibonye. Yifuzaga kuba mu nzu ya wenyine kugira ngo abone kanoza imigambi ye, cyane ko amafaranga yarasigaranye yarakiri menshi. Umunsi umwe gusa avuye kwa Sifa yaramukumbuye cyane, aho kugira ngo atekereze ko azihorera ku bantu batandukanye, atangira kwitekerereza ko yazongera kubonana na Sifa bakamarana umwanya munini. Yibwiza gukura kumva atari urukumbuzi ruje mu munsi umwe, ahubwo rwari urukundo yari atangiye kumukunda. Gusa mu gitondo yiyemeje kujya gushaka wa musaza uvukana na se, akamuha umuti wica wo guha abo bantu yari yarashyize ku rutonde, cyangwa akamubwira uko yabarogesha bagafata abakozeho. Yariteguye akaraba mu maso, ahanagura ipantaro, ataragenda Sifa ahita akomangana ninjira. Yamuhaye karibu, Sifa abanza kumuhobera, aricara anamubwira ati Fiston, wabaye mwiza cyane nk'uko nabikubwiraga. Ubu rero igisigaye ni ukuba mwiza no ku mutima. Mbabarira ugira umutima ukomeye nk'uko wakundaga kubimbwira tukiri mu bitaro, maze ubabarira aba bantu bagukubise baguhora ubusa baketse ko watorotse. Fiston yarebye Sifa mu maso ati njye mbabarira bari bagiye kunyica. Sifa yahise apfukama ati Fiston, mbabarira ubahe imbabazi ku bwanjye. Fiston yitegereje Sifa, amarangamutima y'urukundo yari atangiye kumukunda atangira kumuzamukamo, ahita amuhagurutsa aramubwira ati Sifa, mbabarira w'imfukamira. Ntacyo ntakora ku bwawe, nawe wambereye umwana mwiza urandwaza. Sinari nzi uburyo nzakwituramo, ariko niba kubabarira abo bantu biragushimisha, nanjye ndabyemeye nzababarira. Sifa yarishimye aramubwira ati nuko nagutunguye ngahita ninjira, ariko bose twari tuzanye, baba bandi 10 bagukubise na babandi bari babaherekeje bakujyana kuri polisi. Yarabahamagaye barinjira, ariko bari bikora ibintu byinshi cyane. Bari bazanye ibyo kunywa, ibyo kurya, bamuzanye ibikoresho byo mu nzu birimo intebe n'ameza, ubukombe n'amasafuriya n'amasahani n'imyenda yo kwambara. Fiston byaramurenze, arabahobera kandi yarumvaga azabahobeza inkota cyangwa uburozi. Ibintu bari bamuzaniye byari byinshi cyane. Yahise atera izo ntebe n'ameza bari bazanye, abasaba kuzicaraho, batangira kuganira. Umwe muri bo yafashe ijambo aramubwira ati Fiston, nkimara kumenya ibyakubayeho, nkibuka inkoni nagukubise, nasanze kugusaba imbabazi bidahagije. Iyi nzu wakodesheje nubwo ari nto, ariko kwishyura utarabona akazi nzi ko byakuvuna. Kubw'ibyo rero nayikuguriye icyangombwa ngiki wanakoreramo ubucuruzi, dore ko yubatse ku muhanda, kandi inyuma hafite ikibanza kinini, wazubakamo indi nini cyangwa ukavugurura iyi ngiyi. Bamukomeye amashyi, Fiston yumva yishimye, Sifa nawe aranezerwa, uretse ko ibyahaberaga byose yari abizi kuko bari babiganiraho mbere yo kuza. Abandi nabo bagiye bamusaba imbabazi, bamwe bamuha amafaranga, abandi bamwemera ko bazajya bamuha ibiraka mu gihe cyose abishaka. Ibyo kurya bari bamuzaniye byari birimo kawunga, umuceri, ibishyimbo, ibirayi, ibitoki, bazanye ibyo kunywa birimo ibisembuye n'ibidasembuye. Uwo munsi barawishe, batekera ahantu Fiston yakodeshaga, bararya, baranywa, umunsi uhinduka ibirori kugeza mu masaha ya nimugoroba. Gahunda yo kujya gushaka bwa burozi ihita ipfa, kandi urutonde rwe rwari rukomeje gusenyuka. Abashyitsi bamaze kugenda, Sifa yasigayeho gato ngo amufashe gusiga ibintu ku murongo. Agiye kugenda Fiston yaramubwiye ati wakwihanganyeho iminota 2 basi nkakubwira. Sifa aramubwiye ati nta kibazo. Fiston ati sinari nzi ko aba bantu nubwo babimukiye burya bagira imitima myiza gutya. Gusa nari narabashyize ku rutonde rwabo ngomba kuzica, nako nyine. Sifa yaratunguwe ati kuzica. Fiston adedemanga ati oya, ariko nyine ngomba kwihorera. Sifa yaramubwiye ati wijya kure nabyumvise. Yaramwegera aramubaza ati Fiston, na n'ubu uracyatekereza kwihorera? Ubu nubona ko utangiye kugira abantu mu buzima bwawe, ndahari, abavuye hano barahari, iwacu barahari, no wa mupolisi arahari. Ubundi se uzihorera kuri nde ko David ari kuryozwa ibyo yakoze muri gereza?
Fiston yabuze icyo amusubiza, aramubwira ati ngaho ugenda tuzasubira. Iryo joro yari adasinziriye yibaza koko niba kwihorera ari ngombwa. Imigambi yari amaze gupanga yose yayisubiyemo ngo arebe ko yashoboka. Yaravugaga ati nzajya njya kureba umwe ku giti cye, urugero wenda mbere ku muntu wakundanye na David, muhamagare mubwire ko hari ubufasha mukeneyeho, niyemera tugasangira muvangire mu byo kunywa. Azapfe nka nyuma y'iminsi 3. Uwo nazafatisha neza ngo duhure nzamutega mwicire mu nzira cyangwa mwohereza abo kumwica mbahembe. Bariho mu nzego za leta nzabarogesha, ndarumvise ngo birashoboka ko warogesha umuntu agapfa bidasabye kumuhura. Sinzabura amafaranga yo guhemba uzabandogera. Nuko yapangaga imigambi yo kwihorera. Yumvaga namara kwihora azahita yiyahura akitwikira mu nzu kugira ngo umurambo utazashinyagurirwa. Bukeye mu gitondo wa mupolisi yaramuhamagaye amusaba kumusura. Fiston ahita ajyayo uwo mwanya kuko yumvaga aramufasha kumenya aho abapolisi bamukuyeyo bajya kumufunga ndetse n'abari bahari igihe akatirwa bari, akazabona uko yihorera. Yagiye kumusura gusa amenya amakuru y'uko abenshi bari barimukiye ahandi hantu ku buryo atari kubona uko abageraho mu buryo bworoshye, kandi nubwo yatekerezaga ko yabaroga cyangwa akazabatangira akabica, yumvaga bo bizamugora. Wenda ari kwica abafitanye isano na David, ariko abandi ntibari kumworohera. Uwo mupolisi yaramubwiye ati nkuko nabikubwiye, nibwiraga ko nta muntu wabaye nka murumuna wanjye, ariko wowe wababaye kurushaho. Murumuna wanjye yakatiwe imyaka myinshi baramwibeshyeho. Yaguze ya telefone yitwa iPhone, akimara kuyigura baza kumufata bamushinja kuyiba. Baramukubise barayimwaka baranamufunga. Uwo mukire yarakajwe cyane nuko murumuna wanjye yangaga kwemera ko ari we wayibye, akavuga ko yayiguze, bituma buri gihe akomeza gutanga ruswa yo kumugumishamo ngo azabanda asaba imbabazi. Na murumuna wanjye akinangira ati sinasaba imbabazi z'ibyaha ntakoze. Aho mari kuba umupolisi nabyinjiyemo neza, dukora iperereza bundi bushya, tuza gufata uwayibye akayimugurisha bari we dufunga. Ubwo rero numvaga nta wundi muntu wabaye nka murumuna wanjye. Yari umunyeshuri, amashuri arahagarara, umukobwa yakundaga aramukatira, mbese byari bibabaje, ariko ubu ngubu atangiye gushaka ubuzima. Akarengane kabaho, ariko wihangana utangira ubuzima bushya. Fiston yaramubaje ati ubwo se waramufunguje birangirira aho? Umupolisi yaramusubije ati intego nari nyigezeho yarafunguwe. Fiston ati ubwo se wamukira wamugenje ute? Waramwihoreye? Umupolisi yaramubwiye ati kukubwira ko yatangaga ruswa ngo murumuna wanjye agumemo ntibyari bifite ibimenyetso nubwo byari byo, rero nta kintu ari kurenzaho. Fiston ati wari kwihorera mu bundi buryo wenda ukazamugirira nabi, umuntu ufite imbunda noneho? Umupolisi yahise yumva ko Fiston ashobora kuba atekereza kwihorera. Yaramubajije ati ubwo se yaba ari wowe wari gukora iki? Ati njye nari kumurasa nkajya muri gereza uwo muntu wayimugurishije amubeshya kariye, nanjye nkamutangaho ruswa agafunga imyaka myinshi, cyangwa nkamugemurira ibirimo uburozi bwari kumwica nka nyuma y'ukwezi wenda ku buryo batazanankeka. Umupolisi yaramubwiye ati my brother Fiston, revenge never sweet. Ningo yaramubwiye ati kwihorera ntabwo bikwiriye. Bakomeje kuganira, mwumvisha ko nta nyungu iva mu kwihorera, bituma Fiston afungura umutima mubwira imigambi yose yari afite yo kwihorera no kwitwikira mu nzu. Umupolisi yaramuhumurije, ntiyamucira urubanza kubw'iyo migambi mibi, amubwira ko kuba bitekereza byumvikana ariko bidakwiriye. Yamusabye ko bazajya bavugana buri munsi kugira ngo amufashe kwikoramo ibyo bitekerezo burundu, kandi amutera ubwoba avuga ati ninumvamo wambwiye hari n'urwaye, iby'ubucuti bizarangira ngo ufungishe. Fiston yaratashye ageze mu rugo ahamagara Sifa amusaba kumusura, amubwira imigambi yo kwihorera yari afite yose. Sifa nawe amutega amatwi. Fiston yari yabivuyemo atagishaka kwihorera. Sifa yaramushimiye birangira Fiston amubwiye ko amukunda. Sifa nawe ntiyatinda kumusubiza, yahise amubwira ko nawe amukunda. Uwo munsi batangira gukundana. Nyuma y'ibyumweru 3 batangiye gukundana, mushiki wa Fiston yavuye aho yari yaragiye, yaje azanye n'umugabo we, hanyuma asobanurira Fiston ko ibintu byose byagenze. Yamubwiye ko burya akimara gufungwa ababyeyi bahise bicwa kumva ataguma mu gihugu dore ko nawe bamuhigaga. Yagurishije ibintu byose bya Fiston n'ibyo wabo kuko yarazi neza ko byanga bikunda Fiston azafungwa burundu. Gusa amafaranga yose yabigurishije mu nta na rimwe yakoresheje, yose yashyize kuri banki, asanga umugabo we nta kintu ajyanye. Umugabo we yari umukire kandi nawe yari afite akazi aho yimukiye muri icyo gihugu. Ayo mafaranga yose yamubwiye ko agomba kuyifashisha. Fiston arishima cyane, yumva none hagiye kuba mu buzima bwiza, cyane ko yarasigaye afite umukunzi kandi yaratangiye kwiga kubabarira David mu mutima we. Yasabye mushiki we n'umugabo we kuba bagumye mu gihugu, we na Sifa bakihutisha ubukwe bakahava babutashye. Ubukwe bwa Fiston na Sifa bwabaye bwiza cyane, ababyeyi ba Gentil ari nabo ba Sifa barabutaha, Nicole na Valence n'abana babo. Abapolisi benshi bari inshuti y'uwo mupolisi wari warabaye inshuti ya Fiston, wa mumotari wamugejeje muri quartier n'abandi bantu hirya no hino. Batwara ibintu byinshi cyane ku buryo bimwe bakodesheje inzu yo kubibikamo, cyane ko Fiston yabagamo yindi nyine yari yaraguriwe n'umwe mu bamukubise agifungurwa bakeka ko yacitse gereza, mu rwego rwo kumusaba imbabazi no kumufasha gutangira ubuzima. Uyu munsi Fiston na Sifa bamaze amezi 3 babana nk'umugabo n'umugore. Fiston yumva yarasubijwe, agahinda ntikabura kuko yabuze Gentil, ariko yishimira ko afite Sifa ufite imico myiza nk'iye kandi akaba ateye nkawe cyane ko banavukana. Agahinda yatewe n'urupfu rw'ababyeyi be nako kajya kamuzamo, ariko nahiranwa nako yari kumwe na Sifa. Sifa yasabye Fiston kubabarira David kandi Fiston yarabyemeye. Bari guteganya kuzajya bamusura ku munsi wo gusurwa, bakazamusabira imbabazi byashoboka akazagabanyirizwa ibihano.
wibuke gusiga igitekerezo cyawe, kandi niba utarakoze ahantu handitse subscribe ushobora kuhakora kugira ngo n'inkuru z'ubutaha zizakugeraho mu buryo bworoshye.